We are live. My people, yo, take off. What? My people, we are live. My people, let's turn down the music, Ooh, my people, Murahari. Auskaris. Ruiz Wachu in the building, my people. Murahari. Uyu munsi. Turahera mu Kinyarwanda, dukomereze mu Kinyarwanda, turangize mu Kinyarwanda. Oh my people, mubwire abavuga Igifaransa n'Icyongereza muti uyu munsi tugiye kubaviraho indi imwe dukoresha mu Kinyarwanda gusa. Ndabona tuzashyiraho undi munsi wo gukora commentary no gukora show mu Cyongereza no mu Gifaransa mu cyumweru kizaza. Rero mubwire abahari bose n'abadahari hose, mupartage show. Turi live kuri Facebook, turi live kuri Twitter, turi live kuri YouTube. My people, karibu ye baba we, hari abahageze deja. Ndi kubona komanteri, mwandike muri comment, mumbwire niba muri kunyumva 5/5, 5/5, mumbwire uko byifashe. Image sokira kitu hasigaye. My people, turahari uyu munsi, tubafitiye umushyitsi wacu ni umuntu mukuru uz'amateka wayabayemo, afeza parti y'amateka na ubwe n'amateka yayabayemo, n'umwanditsi. Turi kumwe n'umwanditsi w'iki gitabo cyitwa Inkundura, yitwa Yohani Batista Nkuri y'Ingoma, kandi akaba yaranabaye ministre muri guverinoma ya Anko Kaga. Yabaye ministre wa Anko Kaga, ari bubitwibwirire. Iki gitabo rero kikaba kiri no mu Gifaransa, kubavuga Igifaransa nizere kubwo bamwe muri mwebwe mwagisomye. Rero ndabona muri komenti bamwahageze, bamarati wa mushyitsi turamutegereje. Kabisa mwahageze muri komenti ndababona. True or false choice at the topic y'uyu munsi ni iy'ukuri pe. Beatrice Bunani, ntumbwire ko yari bea ni wowe ati sari ati bari kurya umureti gute batamenya amagi. Hari aho banditse ko jenoside yarangiye muri 90 de. Hashtag Imana, turi kumwe. Titi Gromine nawe yahageze ati kabeho, iyi nsanganyamatsiko iravuga ukuri. My people, karibu rero mukoreshe ya mupartage show ahashoboka hose. Ahasigaye rero turi kumwe uyu munsi mu Kinyarwanda gusa, bivuga ngo ejo kuwa gatandatu ntago hazabaho rediffusion kubera ko show yabaye mu Kinyarwanda gusa guhera ku munota wa zero. Rero ejo kuwa gatandatu tuzaba turi mu bindi biganiro, hari abandi bajene benshi bafite ibindi biganiro, tuzaba turiyo. Ribaruwa riraye, murahari cyangwa ntago muhari, ye baba we, karibu my people. Uyu munsi rero turi live ku itariki, turi kuwa gatanu ku itariki ya 12 Mata 2024. Murakaza neza my people kuri You and I Talk Show. Umuhosti wanyu Osiris Ruiz Wachu, murahari mupartage show.
Nuko rero my people, reka tuzane umushyitsi wacu, mukomere mukomere cyane, Jean Baptiste Nkuriyingoma, mukomere turabashimiye cyane ko mwabashije kuboneka, ko mwabashije gutinyuka mukaza mukatubwira, mukatubwira amateka yanyu, mukatubwira uko mutekereza ibihe muri ibi bihe bikomeye cyane tugezemo, mukatubwira ko mwabibayemo. Nuko rwose ndabashimira cyane, murakaza neza kuri yowe nayi. Mukomere, mumeze mute? Meze neza, kandi nagira ngo mbanze rwose ngushimire kuba wantumiye. Nagira ngo nanjye mubwire ko ikiganiro cyawe ngikunda, ubundi nsanzwe ngikurikira nkagikunda, nkunda ukuntu ushyushya ibintu bikaryoha. Ubwo rero niteguye gufatanya nawe uyu munsi tukaganira. Murakoze, murakoze cyane. Rero kubera ko njyewe ndi umuntu ukunda gusoma, duhere kuri iki gitabo, mwise Inkundura, hanyuma kandi ari nacyo cyadufashije kugera kuri titre y'uyu munsi. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ivuga ngo ibingibi ni mwebwe mwana binyibwiriye muti genocide ntiyajyaga kuba iyo amasezerano ya Arusha ashyirwa mu bikorwa. Iki gitabo se duhere kuri iyi couverture yacyo, isobanuye iki? Bariya ni bande? Birasa nkaho barimo barasa indege. Bivugaho iki? Urakoze. Igitabo cyitwa Inkundura, gifite sous-titre yavuga ngo amateka y'intambara ya Ruhekura yakuyeho igitugu ikimika ikindi. Ni igitabo nasohoye mu mwaka w'2011, mvuga intambara yabaye mu Rwanda. Iriya ntambara tuzi yatangiye muri 1990, ariko mbanza gusobanura uko igihugu cyari kimeze, kuko burya intambara iza kubera ko hari ibibazo abayishoje bumva bashaka gukemura. Ubwo rero mvuga uko u Rwanda rwari rwifashe, twari ku butegetsi bwa Habyarimana, bwari bumaze imyaka 17. Icyo gihe hari ikintu cy'ubushake abantu bumvaga bashaka impinduka, nk'uko ubona ubu ngubu tuvuga ngo turashaka impinduka. Tubona ubutegetsi bwa FPR bumaze imyaka 30. Icyo gihe muri 1990 twumvaga abantu, hari abantu benshi bumvaga bashaka impinduka, hari no muri contexte international, donc ku isi yose hari ibintu byo gushaka gukuraho igitugu. Byatangiye mu burasirazuba bw'i Burayi, bavanaho ingoma z'ibitugu. Noneho no muri Afurika dutangira kumva ibyo bintu bishoboka. Noneho mu Rwanda ho, aho kugira ngo twinjire muri demokarasi, mu bintu byo gushinga amashyaka mu buryo busanzwe, habanza kuba intambara. Intambara y'iki? Intambara yatewe n'abanyarwanda bari impunzi mu bihugu duturanye, ariko baje baturuka i Bugande, baza bavuga ko baje guharanira uburenganzira bwabo nk'abanyarwanda mu gutaha mu gihugu cyabo. Kandi bavuga ko n'abatutsi bari imbere mu gihugu bari barakandamijwe, bari bafite ibibazo, bavuga ko ibyo bibazo baje kubikemura. Ndetse bongeraho n'ibindi by'uko mu gihugu muri rusange hari igitugu, babona ko baje kuzana demokarasi. Bavuga n'ibindi byinshi, wasaga naho ubona ko ari amagambo yo kureshya abantu kugira ngo bavuge ko bafite ibitekerezo byiza. Intambara rero koko yarabaye, icyo gihe njyewe nari umunyamakuru,
nagerageje kwikurikira nk'umunyamakuru twajyaga iyo byashobokaga batujyanaga ku rugamba aho abanyamakuru bashobora kugera tukareba ibirimo kuba habaye n'ibintu by'imvururu nyinshi zatewe n'iyo ntambara haba n'ibibazo by'amashyaka ku cyo gihe hatangiye multipartisme mu gihugu hatangiye amashyaka menshi nabyo bitera ibindi bibazo haba n'imishyikirano yabereye Arusha muri Tanzania imara umwaka wose bagira ngo bagarure amahoro biciye mu nzira z'imishyikirano iyo mishyikirano nayo twarayikurikiranye njye ubwanjye nagiye Arusha inshuro nyinshi kubera ko imishyikirano yagiye iba mu byiciro binyuranye nagiye rero njya muri iyo mishyikirano Arusha nibwo twahuye rwose bwa mbere n'inkotanyi turaganira twumva ibitekerezo byazo intambara rero yagombaga kurangizwa n'amasezerano ya Arusha yasinywe ku itariki ya kane z'ukwezi kwa munani muri 1993 aho kugira ngo irangire ahubwo ku ya gatandatu mata 1994 perezida Habyarimana aricwa ni igikorwa njye ntabwo nshidikanya ko cyakozwe na FPR icyo gikorwa kikaba ari cyo mu by'ukuri cyaburijemo ayo masezerano y'amahoro byari amahoro abantu bari bategereje ahubwo biba indi ntambara ya karundura ikomeye cyane yabayemo ibyo amateka yise genocide bayita kwinshi ubundi leta yo ifuza ko bayita genocide yakorewe abatutsi ariko umuntu yarebye abona ari intambara ari ibintu byahekuye abanyarwanda bose niyo mpamvu njyewe muri icyo gitabo aho ngaho ku gifuniko ku gitabo mvuga amateka y'intambara ya Ruhekura yakuyeho igitugu ikimika ikindi guhekura ni ugufata nk'umubyeyi waruhetse umwana ukamukura mu mugongo ukamwica nibyo bita guhekura guhekura igihugu rero ni biriya byabaye byaje bikica abatutsi bikica abahutu bikica abatwa bikica abasaza bikica abakecuru bikica impinja bikica abanyacyaro bikica abanyamujyi bikica abize bikica abatarize bikica byaraje bihekura umuryango nyarwanda ku buryo njyewe ndi mu bantu bashyigikiye yuko abantu bavuga genocide yakorewe abanyarwanda ndetse nkaba nishimira rwose cyane ko hari ibihugu bimwe na bimwe bitangiye kudufasha muri iyo myumvire aha ndavuga nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwumvise itangazo umunyamabanga wa Leta wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakoze yifuriza abanyarwanda ejo bundi icyunamo kwibuka abahutu abatutsi abatwa bose batikiriye muri ariya mahano yabaye mu Rwanda ya ariko se ubwo ngubwo koko ntimutangiye gupfobya kubera ko ukuntu babitubwira bavuga ko nta kuvuga na gato kuri ibyo bindi byose ko muri iki gihe twagombye kwibanda gusa kuri genocide yakorerwaga abatutsi b'i Rwanda kubera ko muri icyo gihe nyine bizwi ko abatutsi babaye target nyine bakaba nyine number one target none mwumva atari byo ko genocide yakwitwa gutyo nubwo bwose haba harabayeho ibindi byabaye nabyo bikavugwa ariko icyo kintu nacyo kikabaho cyo kurecognizing ko nyine genocide yakorerwe abatutsi yabayeho muri iki gihe kubera guhera ku itariki ya karindwi mata ubwo mwambwira icyo mubitekerezaho hanyuma se ubundi FPR ijya gutera yavugaga ko nyine ije guharanira abatutsi mu Rwanda no gutabara abatutsi eske mubona uko mwebwe mwari mubizi abatutsi mu Rwanda mbega bari bafite ibibazo bikomeye cyane bikeneye ko habaho intambara y'inkundura kugira ngo mbega bagire noneho muri ubwo bwisanzure bari bakeneye kugeraho ese noneho ubu ngubu
abatutsi mu Rwanda FPR yaje guharanira no gushyira muri situation nziza eske mubona byaragezweho cyangwa haracyara akazi ko gukora nyine hanyuma ubundi iyo excuse yo kuvuga ngo tugiye guharanira abatutsi ngo abatutsi barakandamijwe mu gihugu nk'ubu ngubu haramutse hariho abakandamijwe mu gihugu abandi bakandamijwe mu gihugu eske byaha uburenganzira hanze aha ngaha abantu bo gufata imbunda bagashoza intambara bakajya gutabara ubwo bwoko bwabo bukandamijwe mu gihugu murabibona mute murakoze ye urakoze cyane bo bibazo bajije byinshi kandi birakomeye ndahera ku cyo wahereyeho uvuga uti ese koko buriya ntabwo twaba dupfobya iyo tuvuga ko hapfuye abahutu n'abatutsi n'abatwa kandi leta yo yifuza ko tuvuga genocide yakorewe abatutsi kuko ari bo ba mbega bapfuye ku bwinshi n'ikiriya gihe cy'iminsi ijana umva nari mpari oya apana ku bwinshi yenda abari bo bahigwaga ari bo bari target number one mu gihugu cyose yego nibyo nari mpari nanjye ndabyemera ko abatutsi muri kiriya gihe ndege Habyarimana imaze guhanurwa hashyizweho za bariyeri mu gihugu abatutsi kugira ngo bazirenge byari ikibazo gikomeye barishwe haba na propagande muri za radiyo TLM zatumaga babica mu gihugu hose barabica haba muri Kigali haba mu maprefekture inyuranye haba mu makomine hose ugasanga barabishe ariko nagira ngo mubwire ko ibyo bintu byabaye barimo kwica n'abantu b'abahutu kugira ngo genocide ibashe kuba bahereye ku banyapolitiki b'abahutu ngira ngo uzi ko uwari minisitiri w'intebe Agathe Uwiringiyimana bamwishe bamubuza gahunda yari afite yo kujya kuri radiyo Rwanda akavuga ijambo ryo kubwira abanyarwanda ko habaye ibibazo ku mukuru w'igihugu yapfuye ariko akabasaba kwitonda kubahiriza umutekano kudasagarira abantu bakabasaba kwitwara neza abashakaga ko haba ubwicanyi abo ngo bamuhereyeho bajya mu baministre bari muri guverinoma icyo gihe bica banzamurambaho bica barucogoza bica abantu nkaba ngango Felicien yari umuntu wo mu ishyaka PSD bica abantu benshi mu by'ukuri b'abahutu bashoboraga kubangamira ibyo bitekerezo uretse abo ngabo ndimo kuvuga ntabwo navuze batwagira mu ko bagombye guhunga ntabwo navuze n'abandi benshi bagombye gushaka uburyo bihisha cyangwa bagasimbuka inkuru za clôture bakagira bate ibyo bintu abo ni abahutu barimo kwicwa kugira ngo ibyo bintu bibe hari n'abahutu bishwe barimo kurwana n'ibyo bintu umuntu ari nka burugumesitire dufite ingero za burugumesitire babirwanyije bakicwa kandi bari abahutu dufite ingero z'abantu nzi n'umupadiri w'umuhutu wagerageje kurwana nabyo bakamwica duzi noneho n'abantu bishwe wenda bibwira ko ngo ari abatutsi barimo kwica ariko ari abahutu kubera ko biriya bintu by'amoko ngira ngo urabizi ushobora kwibwira ngo umuntu runaka ngo ni umuhutu cyangwa ni umututsi wajya kumva abamuzi bakubwira bati reka da bati uriya bakakubwira ubundi bwoko hari abantu benshi tuzi tujya dusubiramo tukavuga se runaka bamwishe iki ko ngo yari umuhutu ahubwo bati nabo bati bamwishe bavuga ko ari umututsi urumva kubera ko abanyarwanda nta kintu hari rwose ikintu umuntu yavuga hari igihe umuntu yibaza niba hari umupaka uhari
hagati y'abahutu n'abatutsi urumva njye ubwanjye reka nkubwire muri kiriya gihe nagize ibibazo by'abantu bavugaga ko nahinduye ubwoko umuntu ahubwira ko wahinduye ubwoko ndetse akakubwira ko abizi neza akajya kubaririza akagira gute wareba ugasanga ntabwo ari ibyo byabayeho yenyine byabaye no ku bandi banyarwanda benshi urumva donc uburyo kuvuga ngo habayeho genocide yakorewe ubwoko bumwe tuzi ibyo bibazo byose uko bimeze numva atari byo numva ibyiza ari ukureba kureba uburyo muri rusange igihugu cyahekuwe tukaba twagerageza kwibuka abantu bose bari mu Rwanda bagize ibibazo bakicwa muri icyo gihe nicyo nshaka kuvuga nawe rero kuri kiriya kibazo kindi uvuga uti ese abatutsi kuriya mwari mu gihugu mwabonaga bafite ingorane cyane ku buryo bagomba gutabarwa mu buryo bw'intambara nk'iriya yabaye yaje igahekura igihugu cyose njyewe igisubizo cyanjye ni oya umva abatutsi bashobora bari bafite ibibazo nk'uko sinabo bonyine bari babifite twari dufite ubutegetsi bufite inenge njye nabonaga bushobora kuba bufavoriza butonesha cyane akarere kamwe ndetse bukatunesha wenda n'ubwoko bumwe bufite n'izindi nenge zinyuranye ariko byose wareba ugasanga ari ibintu byakosorwa ibyo byose byashobora gukosorwa bidaciye mu ntambara nta mpamvu rero umuntu yavuga ngo intambara byanze bikunze yagombaga kuba nta kintu kitashobokaga kuba cyakosorwa mu buryo nk'ubwo ngubwo twavugaga ko hagiyeho demokarasi hakabaho amashyaka menshi twashoboraga kubona ishyaka cyangwa amashyaka azagakosora imitegekere y'igihugu hakajyaho ubundi buyobozi bukosora amakosa yarimo gukorwa numva ngira ngo naba nsubije ku bibazo wambajije birumvikana hanyuma rero Arusha uko mwabivuze muti y'amasezerano ya Arusha ashyirwa mu bikorwa ati yenda ati y'amasezerano Arusha ashyirwa mu bikorwa genocide ntiyari kuba ayo masezerano ya Arusha kandi uko tuyumva twumva ngo yari yarahaye FPR inkotanyi ibyo bashakaga byose ibirenze n'ibyo bari bakwiye guhabwa kuko nk'abantu bari bavuga ngo bashyigikiye uburenganzira bw'abantu bitwa abatutsi kandi abantu bitwa abatutsi atari 20% y'igihugu ariko baravugaga nko mu ngabo ngo niba bahaye ngo 50-50 hanyuma no muri guverinoma ngo babahaye imyanya myinshi ese mubona mu masezerano ya Arusha yenda hari nk'ikintu bimye inkotanyi ku buryo zabirengaho zikagenda guhanura umukuru w'igihugu tugiye no gusubiramo ho gatoya turebe no mu mashusho ho gatoya ibyaberaga Arusha mushobora kutubwira turi kureba amashusho noneho twaza kugera ku mashusho aho dukeneye kubyumva nabyo tukabyumva ngaho ni mutwibwirire urakoze ikibazo cy'amasezerano ya Arusha ni ikibazo gikomeye cyane abantu bakwiye kongera kuganiraho njyewe nemera ko amasezerano ya Arusha ashobora kubamo utubazo ntabwo abantu kugira ngo bumvikane bahagarike intambara ibyo bumvikanye byose ntabwo buri ruhande ruba rwishimye nk'ubwo rero mu masezerano ya Arusha nagira ngo mbwire ko bari bumvikanye ku kintu gikomeye cyo kuvanga ingabo bari bumvikanye ku kintu gikomeye cyo kuvanga ingabo
bari bavuze bati tugiye gukora umutwe w'ingabo urimo abantu 19,000 n'izo ngabo 19,000 60% bagombaga kuba abo ku ruhande rw'ingabo zariho icyo gihe zitwaga ingabo za leta FPR ikagira 40%. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ko mu 19,000 abo bitarize XFAR bari abo ku ruhande rwa Habyarimana bagombaga kugira ingabo 11,400 FPR ikagira 76,600 ariko ku ruhande rwerekeye komandoma mu buyobozi bw'ingabo imyanya ikomeye ijyana n'ubuyobozi bw'ingabo bagombaga kuba 50% 50%. Donc buri ruhande rwagombaga kugira 50% urundi rukagira 50%. Icyo gihe rero byari bigamije iki? Byari bigamije kugira ngo ibyemezo bifatwa bireba ingabo babifate hamwe. Urumva icyo rero cyari ikintu gikomeye nagira ngo nibutse. Ukibaza rero ko uti ese ubwo FPR ko yari yabonye ibintu byinshi kuko umuntu yavuga ko abatutsi mu gihugu batari barenze 15%, hari n'abavuga 10%, ariko kubaha 40%, urumva ko bari babonye imibare ihagije. Ibyo ariko ntibyari bihagije kuri Kagame, ntabwo byajyaga kumugira perezida wa Repubulika, kubera ko ayo masezerano ya Arusha yateganyaga ko ubutegetsi bw'inzibacyuho bwari bugiye kujyaho na FPR irimo bwagombaga kumara amezi 22. Nyuma y'amezi 22 hagombaga kuba amatora, ndetse bakavuga ko yagombaga kuba amatora adafifitse. Ibi ngibi ni ibintu by'ingenzi abantu bagomba gutekerezaho. Mu by'ukuri FPR yabonaga ko nirangiza inzibacyuho itazakomeza wenda kujya mu butegetsi ko abaturage batazayitora. Naho ngaho igitekerezo cyo kuburizamo amasezerano ya Arusha nkeka ko cyaturutse Kagame yararebaga akavuga ati ntabwo aya masezerano ya Arusha azatuma dufata igihugu. Aha rero hari ibintu yavuze ejo bundi mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ba Keredis, ngira ngo arababwira ati yewe muri cya gihe cy'imishyikirano ya Arusha kubera ko tutarwanaga twabonye umwanya wo kongera ingufu z'ingabo zacu. Bivuze ko icyo gihe abantu bashyikirana bashaka amahoro bo inkotanyi zo zarimo kurokurita, zarimo kongera umubare w'abasirikare, zarimo kongera ibikoresho. Birangiye babonye ibyo bikoresho bihari, babonye bafite ibyangombwa byose byafata ubutegetsi, bahitamo kuburizamo amasezerano ya Arusha. Ndagira ngo mubwire rero ikintu gikomeye twebwe twabonye, nari umunyamakuru nk'uko nabikubwiye, twari dukuze umuntu areba, ntabwo ku ruhande rwa Leta y'u Rwanda nta bintu twebwe twabonye byagaragazaga ko bashaka kuburizamo amasezerano ya Arusha. Hari abantu b'aba extremiste bavuga nabi inkotanyi, bavuga nabi abatutsi, ariko byerekeye guverinoma nta ntwaro zagurwaga, nta myiteguro yindi igamije kuburizamo amasezerano yarimo gukorwa. Ahubwo ibintu byaratunguranye, twumvise Habyarimana yishwe muri buriya buryo, kiriya kintu cya kintu cyo guhanura indege ya Habyarimana akayihanura abantu badafite ikindi biteguye ku buryo butunguranye, umukuru w'igihugu wari umaze imyaka 21 ayobora igihugu bakabona arapfuye gutyo, kiriya kintu cyateye shock ikomeye cyane. Njyewe ntabwo nshidikanya ko ari cyo cyatumye iriya jenoside iba, kubera ko nta bindi bimenyetso twabonaga
hari n'abantu b'abatutsi barimo rwose gutaha umuntu akava yabaga nko mu Busuwisi ndabazi umuntu akava nko mu Busuwisi cyangwa nko mu Burayi agataha avuga ati hagiye rwose gushyirwa mu bikorwa amasezerano ya Arusha kubera ko rwose abantu babonaga ku ruhande rwa leta nta kindi cyateganywaga urumva nkaba rero rwose njyewe ngira ngo nshimangire ndabikubwira nzi ko hari abashaka rwose gutsindagira yuko ngo jenoside yabaye ngo yagombaga kuba byanze bikunze ngo n'indege idahanurwa ibyo nibyo nabonye uyu munsi mu nyandiko ya Jean Damascene Bizimana ministre w'ubumwe yanditse mu gihe basobanura ko ngo jenoside yari yateguwe kera bagahera kuri za muri za 50 na kangahe bakavuga ko abakoloni babigizemo uruhare ariko bose igiye kubwanjye biba ari uburyo bwo kugira ngo bayobye amarari abantu be gutekereza kuri kiriya gikorwa gikomeye cyo guhanura indege yari itwaye perezida wa repubulika kandi ni igikorwa cyateguwe ni igikorwa cyateguwe ziriya ntwaro za misiri ntabwo zishobora gupfa kugera hariya zageze bitabaye imyiteguro ikomeye cyane urumva ni ikintu rero gikomeye cyatugizeho ingaruka zikomeye nibwira ko abanyarwanda ubu ngubu ntabwo bafite uburyo bwo kubiganiraho neza cyane cyane imbere mu gihugu kubera ubutegetsi buhari budashobora kwemera ko ibyo bintu biganirwa ariko ndakeka ko amateka y'iki gihugu cyacu azagaruka cyane kuri kiriya gikorwa cyo guhanura indege yari itwaye perezida Habyarimana bikaburizamo amasezerano ariyo amasezerano impamvu mbona ko abantu babona ko yari akomeye cyane mu by'ukuri abantu bayasinye hashyizwemo ingufu rwose nyinshi abanyarwanda mu mashyaka babaga babitsindagira bavuga bati nibwo buryo bwose bushoboka ndetse na communauté internationale yagize uruhare cyane kugira ngo abo bantu bakore imishyikirano ya Arusha ndakubwira ko twebwe biragaragara na hano ko turimo turabereka video nyine y'iyo mishyikirano ya Arusha umunsi basinya hari shene y'abagande yitwa Owanapedia nabwira yo kujya kurebaho turimo turareba nyine aya mashusho nyine y'amasezerano ya Arusha biragaragara ko amahanga yose yari yayahagurukiye abanyamerika abafaransa isi yose yari yateranye bati baje mu mushyikirano dore n'inkotanyi RPF Kagame Kanyarengwe bose barahari reka turebe aho agace gatoya kubera ko aka gace gatoya karamaritse cyane ni agace aho perezida w'Uburundi w'icyo gihe ari we witwaga Ndadaye agiye kwinjira muri sare hanyuma rero ikigaragara muri iyi video ni uko icyo gihe uwinjiye muri sare bakamushima kandi bakamukomera amashyi menshi cyane ari uyu muperezida w'Uburundi Uburundi bari bamaze kugera muri ka demokarasi uyu muperezida wabo Ndadaye akunzwe cyane hanyuma ahangaha muri Arusha nawe yari yaje muri Arusha yinjiye muri sare uko nabibonye muri video niwe muntu sare yose yashimye ikomera amashyi menshi cyane reka turebe aho gatoya ako gaparitike yinjira twashyizemo ijwi twatangiye video Museveni akigerayo Museveni yari uwa mbere mu kugera mu mishyikirano ya Arusha hanyuma turi bukomeze tubivugeho yenda nta jwi ririmo dukomeze twiganirira ariko reka turebe ako gaparitike ho gatoya nyine abo bose bari bahari na nko kaga dore yari ahari bya bindi ejo bundi bamubajije ngo kuki aho ararakaye icyo gihe hoho yari arakaye ibyo birenze ukwemera nuko reka tuharebeho gatoya murabibona ko Habyarimana yinjiye nta muntu umukomeye amashyi murabibona ko Museveni yinjiye nta muntu umukomeye amashyi
It's a great pleasure for the government and the people. Nuko amadiskuru yabo rero aratangiye ubwo reka tube tubareke ibyo babeshyanya natwe twikomereze ikiganiro cyacu. Ese aha ngaha mwari muhari kuri uyu munsi muri iki cyumba? Ntabwo jyewe ntabwo nari mpari jyewe ariko ikinyamakuru cyacu cyari gihagarariwe na umunyamakuru witwa Karambizi Graciani Imana imuhiruhuko idashira mu by'ukuri yapfuye muri jenoside ariko niwe warihagarariye ikinyamakuru cyitwaga ngo iki imbaga Imbaga nuko ubundi rero nyine baba abantu benshi bahamijwe na n'ibyaha bya genocide n'abagiye nyuma mu rukiko kuburana ibyo bintu mwari muvuze byo bya planification nta muntu numwe barahamisha icyo cyaha cya planification. Hari n'umugore nabonye baciriye urubanza mu Rwanda sinzi niba ari wa wundi bakuye muri Amerika bakagenda bavuze ko nawe ibyaha bindi byamuhamye uretse icyaha cya planification. None ukibaza uti abaplanifiye genocide niba hari planification ni bande koko mwebwe mwari muvuze kuri icyo kintu cya planification yo kurasa indege. Eske mubona kurenga kuri aya masezerano bagakora planification yo kurasa indege eske nabyo byakwitwa nkaho ari planification ya genocide sinzi ibyo byo ari ibiki. No ikibazo gikomeye mu by'ukuri njyewe ntekereza ko abahanura indege FPR ihanura indege itekereza guhanura indege yashaka gufata ubutegetsi nkeka ko ikigamijwe cyari ugufata ubutegetsi ariko icyo gikorwa cyagize ingaruka abantu bagomba kubisubiramo cyane abantu bajya mu masezerano yarusha bagira ngo intambara irangire hatamenetse amaraso menshi abantu babonaga ko intambara uko yari imeze kugira ngo irangire wenda inkotanyi zifate Kigali byari imivu y'amaraso yagombaga kumeneka ibyo bintu by'uko abantu babibonaga niyo mpamvu bagerageje kuvuga bati reka habe rwose imishyikirano bumvikane bagire bati hanyuma rero inkotanyi ziyemeje ko zigiye kubihindura zikica uwari umukuru w'igihugu abantu bagomba gutekereza ko izo ngaruka nazo bazitekerezaga nkeka ko inkotanyi zafashe icyemezo cyo guhanura indege nta nubwo ngo nkeka ko ari abantu benshi buriya nkeka ko buriya ari Kagame n'abandi bantu bake cyane ingaruka baraziteganyaga bateganyaga ko abatutsi benshi bazicwa kubera context igihugu cyarimo kubera tansiyo zariho icyo gihe urumva ntabwo rero rwose bitangaje yewe biriya hari umugabo wanditse witwa Ndagijimana Jean Marie Vianney avuga ati Kagame yatanzeho abatutsi ibitambo ngo FPR asakrifiye letutsi bakora biriya bari bazi ko abatutsi bari imbere mu gihugu bagiye gushira urumva uretse ngo mvuze wabyanditse gutyo n'abantu b'abatutsi bapfuye bamwe twashoboye kumenya ibyo bavuze batarapfa narabivugaga hari igitabo naguhaho urugero cyanditswe n'umugabo witwa Philibert Muzima abaho ngaho muri Canada n'inshuti yanjye igitabo cye naragisomye avuga ukuntu umubyeyi we wari umwarimu ahijutse yumvise ku itariki ya 7 mu gitondo bavuga ko Habyarimana yapfuye
abana be barimo kuvuga ati aratikinani bati cyapfuye basa n'ababyishimiye arababwira ati nyamara mwabantu mwe ahubwo abatutsi tugiye gushira urumva ni urugero ntuza rw'umuntu wabyanditse mu gitabo ariko hari n'abandi bantu nzi ko abantu benshi bibazaga bavuga bati niba ari FPR ikoze ibi ngibi iratwicishije igiye gutuma batumara ubu rero kubera ibyo ngibyo FPR cyane cyane nka biriya Bizimana nakubwiraga yandika bakagerageza kuvuga ko jenoside yateguwe bagahera muri za 57 muri za 59 bakagerageza ibyo byose baba bagira ngo icyo gikorwa gikomeye cyagize uruhare mu mateka y'u Rwanda cyagize uruhare mu kwicisha abantu cyane cyane abatutsi baba bashaka kugira ngo gishakirwe ibisubizo ahandi ariko biriya bintu byo kuba hari amasezerano akomeye bantu bashyizeho umukono isi yose yahuruye na bariya bandadaye b'i Burundi bahari ukagira gutyo ukayaburizamo byagombaga kugira ingaruka zikomeye ibi ntibivuga ko nyumve neza abatwumva banyumve neza ntibivuga ko n'abanyapolitiki bafashe icyemezo cyo kureka iyo jenoside ikaba bakakora ku buryo jenoside ikomeza ikaba ikagera kuri iriya ntera yagize ndavuga abanyapolitiki b'abahutu ntibivuga ko nabo nta ruhare bafite bararufite rukomeye ariko n'umuntu n'uruhare rwa FPR muri ya jenoside rurakomeye cyane hanyuma kuri iki kibazo cya planification nagira ngo wenda bihangane nongere nguhe ikindi kintu cya bya bivuga byarusha buriya FPR yakoze uko ishoboye kugira ngo mu masezerano nuza mu manza zaberaga Arusha batangaze ko cyangwa bemeze ko jenoside yabaye planifiye ko yateguwe mbere y'uko Habyarimana yicwa bakoze uko bashoboye ku buryo hari umusirikare wagiye ari umutemwa ajya Arusha avuga ko umugabo witwa Kabirigi General Kabirigi wari mu ngabo z'u Rwanda wari muri Etat Major y'ingabo z'u Rwanda ko yagiye mu Ruhengeri muri ka militeri ya Ruhengeri agiye ngo muri kajugujugu akagerayo ngo akagerayo saa yine noneho akabwira bagakoresha inama abasirikare bakababwira ko hagiye gutangira umugambi wo kwica Abatutsi urumva ibyo bintu iyo biba byo bagasanga ari byo kuko byajyaga kuba ari ikimenyetso cy'uko abantu bateguye umugambi wo kwica Abatutsi mbere y'uko Habyarimana apfa icyo gihe bimaze iyo nkuru imaze kumenyekana umuntu wayoboraga ingabo z'ababirigi zari muri minuwari koroneli Luc Marchal nawe yarahagurutse ajya Arusha arababwira ati ibi bintu uyu muntu yavuze ntabwo mbyemera kubera ko kiriya gihe bavuga ko Kabirigi yagiye muri kajugujugu akajya mu Ruhengeri ni jyewe wari ushinzwe izo kajugujugu zose zari zibitse ahantu kuko byari byanditswe mu masezerano ya Arusha ko bazazishyira ahantu noneho minwari akaba ari izirinda rwose avuga ko arahakana aratsemba avuga ko nta kajugujugu yavuye aho ngaho ngo ijye mu Ruhengeri uwo munsi nta na kajugujugu yasohotse aho ngaho icyo ngicyo ubwo kiba gifashe ubusa hari n'ibindi ubu nguwe abandi babatemwe bagiye babeshyira uwo muntu bamubeshyira ngira ngo bavuze ko yagiye icyangugu gutanga imbunda bavuga n'itariki yagiyeyo
gutanga izo mbunda barebye basanga icyo gihe iyo tariki bavugaga basanga ntabwo yari mu Rwanda icyo gihe ngira ngo yari mu Misiri none icyo gihe ndetse uwo mu general Kabiligi bahise bamufungura urwo n'urugero nguhaye kugira ngo abantu bumve ko ibyo bintu byo kugerageza kuvuga ko habaye planification rwose byageragejwe FPL yabigerageje ariko bikaba ntacyo byafashe voilà ese ubundi muri logique yabo biramutse ari byo basobanura bate ko ni iyihe mpamvu genocide itatangiye ku itariki ya gatatu z'ukwa kane tuvuge ni iyihe mpamvu itatangiye ku itariki ya kane z'ukwa kane ni iyihe mpamvu yatangiye specifically ku itariki ya karindwi z'ukwa kane ku itariki ya karindwi mata nuko hari ikintu cyari cyabaye icyo kintu rero cyari cyabaye kitigeze kiba ngo gitume genocide itangira ku itariki ya mbere mata cyangwa ku itariki ya kabiri cyangwa ku itariki ya gatatu ni ikihe kuki baba bashaka kugisimbuka nubundi babanje kugerageza kuvuga ko iriya ndege hanuwe n'abasirikare bo ku ruhande rwa Habyarimana ibyo nibyo byabanje kugeragezwa ndetse byabone ntuza hari raporo y'abasirikare ntuza y'abafaransa ivuga ko ngo indege yahanuwe ngo iyo barebye ngo ntuza inzira isasu ryanyuzemo n'iki byose ngo babona ngo byaraturutse ngo muri kandi nuza mu Kanombe ngo ntabwo ari mu kigo cya Kamiliteri Kanombe ariko bavuga ko ari hafi ya Kamiliteri Kanombe urumva ibyo rero ni ibintu byageragejwe kugira ngo bavuge ko mu by'ukuri nuza ingabo za Habyarimana arizo zamurashe kandi zikaba zarabikoze zigira ngo zitangize uwo mugambi wa genocide ariko byaragaragaye buri wese arabibona ko icyo kintu byari ibinyoma nagira ngo kandi mbwire ko hari igihe procureri wa urukiko rwa Arusha we yashatse ni umudamu witwa Carla del Ponte we yashatse rwose no gukora nkete kuri yabyiraswa y'indege yatangiye kubona ibimenyetso bishinja Kagame n'abantu bo mu Nkotanyi icyo gihe muri Amerika baramuhamagaye baramubwira bati ibyo bintu bihagarike ntabwo ibyo bintu tubishaka ndetse bahita bamwimura ubundi yari procureur ashinzwe nyine iyo dosiye y'u Rwanda bamuvana muri iyo dosiye bamujyana gukora kuri dosiye ya Milosevic wakoze nawe ibintu by'ubwicanyi mu gihugu cya Serbie urumva muri Yugoslavia ngo baramuproteje bavuga bati ntabwo dushaka ko ibyo bintu bikurikiranwa na ruya rukiko icyo rwaryo ni ikimenyetso kuri yewe ni ikimenyetso kivuga ko mu by'ukuri babizi bari babizi ko ari we kandi ko kubikurikirana byagira uruhare ku butegetsi bwe no ku butegetsi bwa Kagame bahitamo ko ibyo bintu bidakurikiranwa urumva dore amasezerano barimo barayasinya dore nguwo Rudasingwa ahagaze hejuru ya Kanyarengwe ese ubundi ibi bintu mubitekerezaho iki harimo n'abavuga bati amasezerano yasinywe hagati ya Kanyarengwe na Habyarimana kubera iki Kagame atayasinye abantu bajya bavuga no muri iyi minsi murabona ukuntu Kagame akunda gukoresha prime minister wari usinya ibintu byose ko ari we wari shefu ari inyuma ni iki gituma bashyize Kanyarengwe imbere hanyuma kandi nari amasezerano murabibona ko yasinywe na Kanyarengwe ni Kanyarengwe uhoberanye cyangwa se ufashanye umukono na Habyarimana eske Inkotanyi Nyankotanyi ntizishobora kuvuga ziti amasezerano ni hagati ya Kanyarengwe na Habyarimana twebwe ntago biturebaho iby'amasezerano nyine nibo bayasinye twebwe ntago bitureba Kagame yicaye aho ngaho buriya yicaye aho ngaho we mbega ari kwipangira ibindi amasezerano
asinywa na Habyarimana na Kanyarengo. Ibyo byo murabivugaho iki? Hari igice cya kabiri, reka tugikomeze. Turashimira cyane iyi shene yitwa Owanapedia. Uwo ni umunyamakuru w'i Bugande, niwe washyizeho aya mateka. Hari rero part 1, hakaba na part 2. Ubu iriya yindi tugiye kureba ni part 2. Mutubwire icyo mutekerezaho kubona ibyo ngibyo by'uko ari Kanyarengo wasinya amasezerano Kagame amwicaye aho ngaho iruhande we arimo yipangira kuzahanura indege. Murabivugaho iki? Urakoze. Ni ikibazo abantu bakunze kuganiraho. Kanyarengo yasinye ari perezida wa FPR, asinyana na Habyarimana wari perezida w'u Rwanda. Bikunze gusetsa abantu kuko ni abantu babiri biganye. Kanyarengo na Habyarimana bariganye mu ishuri rya gisirikare. Noneho Habyarimana yari uwa mbere mu ishuri, aba major de promotion. Mbega niyo mpamvu yagiye azamuka ntuza buri gihe kubarusha. Buriya babaha n'ipeti Habyarimana na jenerali major ntuza hari tariki ya mbere y'ukwezi kwa kane muri 1973. Icyo gihe Kanyarengo nibwo yabaye lieutenant colonel. Donc umunsi umwe urumva ni abantu biganye bagize bati. Bo kuba rero Kanyarengo ariwe wasinye na Habyarimana, njye ntabwo bintangaza kuko yari perezida wa FPR. Nubwo wenda yaba ari n'agakingirizo, ariko niwe wari ufite iryo zina ryo kwitwa perezida wa FPR. Numva rero njye nta kibazo biteye, ahubwo hari ikintu nshaka kuboneraho kuvuga. Biriya bintu by'uko FPR yo yagiye ishaka uburyo ishaka udukingirizo, igashaka abahutu, ikababeshya, ikabashyira imbere, ariko izi neza ko mu by'ukuri umukino no gukinwa ari umukino uzashyira imbere ibintu by'ironda koko. Biriya ni ibintu biteye ikibazo. Iyo umuntu arimo gukora umukino nk'uriya, ingaruka bigira ku gihugu ni ingaruka mbi cyane. Nk'ibyo tubona, urabona natwe twagiye gukorana na FPR mukanya urimo kubwira abantu ko nje wavuze ko nabaye muza minisitiri wa ANCO. Mu by'ukuri twaje turi mu mashyaka. Buriya gihe nagiye muri guverinoma mpagarariye ishyaka rya MDR. Mwari muri MDR parme hutura, ibyo ni ibiki? Ntabwo mfite MDR ya ntabwo yari ikitwa parme hutu. Buriya reka mubwire, buriya yabanje kwitwa parme hutu, ishyaka ryabanje kwitwa parme hutu. Umva, bukeye riza guhindura ryitwa MDR parme hutu, bongeraho MDR. Noneho nyuma twebwe turi twongeye kuyishinga muri 1991, parme hutu kose twabikuyeho. Ndetse nakubwira ko mu ishyaka ryacu rya MDR twari dufitemo n'abatutsi, ntabwo bari benshi, ariko twari dufitemo abatutsi. Twari dufitemo n'icyo kintu cyo gushaka kuvugurura kugira ngo ishyaka ribe ry'abanyarwanda bose. Njyewe ndakubwira ko ariko si ubwo, yenda si nk'ibyo by'agakingirizo. Urabona mu ishyaka iyo ari ishyaka ry'abatutsi gusa nk'inkotanyi bagira abahutu bashaka bagashyira imbere nk'aha ngaha nk'ibi ngibi byaba Kanyarengo. Noneho eske se para la meme chose l'inverse, iyo ari ishyaka ry'abahutu ari parme hutu nabo bagira gutya bagashaka abatutsi bashyira imbere cyangwa bafatanya nabo, mbega muri iyi mikino y'abanyarwanda bahora mu buryarya budasobanutse? Umva, iki kibazo ubajije ni ikibazo cyiza. Donc ni amateka y'abanyarwanda. Hari n'abantu koko bavugaga bati umvaga baza nko muri MDR ko bavuga bati mva, kubera ko mu mateka yayo yigeze kuba ishyaka rishingiye kuri parme hutu. Muri iryo zina ubwaryo abantu umvamo ayo mateka bakavuga ati ntabwo turijemo, ariko ni amateka ya kiriya gihugu cyacu. Nta nubwo ari amateka yatangiye muri 1979 nkuko babivuga, kuko
mirongo itanu n'icyenda yabayeho kubera amateka yabanjije urumva donge ibyo ngibyo nkeka ko ari ikintu cyagomba kugenda gikosorwa buhoro buhoro kandi nk'uko bivuga kuko ni ikibazo kugira ngo wenda mu ishyaka runaka abantu bahite babonamo ubwoko byari ikibazo ariko reka nkubwire nka buriya mu masezerano ya Arusha wabonagamo yo wabonagamo MLND ukabuze ko harimo abahutu ndetse bo muri noru bo mu majyaruguru y'igihugu ukabona MDR ukabuze ko harimo abahutu bo mu majyepfo ukabona za PL ukabuze ko harimo abatutsi ukabona FPR ukabuze ko harimo ndetse ari abatutsi ndetse bahunze gufatanya kw'ayo mashyaka yose nge numva aricyo byari bimaze urumva byatumaga hari ahantu abantu bo mu nzego zinyuranye b'amoko anyuranye bahurira ibyo nge ndetse mbona ari byiza byari byiza kurusha kuba wavuga ngo abatutsi nibaze hariya abahutu nibaze hariya noneho duhure nge kubihuza mu buryo bw'amashyaka nabonaga hari icyo byunguye aricyo bimaze dore nk'aha ngaha abahagaze inyuma ya Kanyarengwe dore bashyize Kanyarengwe imbere ngo ajye kuvuga ariko reba abamuhagaze inyuma barudasingwa na bakayumva Nyamwasa nabo bari bahari bamuhagaze inyuma buriya nari ndimo karembise kandi kuvuga nti icyambwira icyo bari barimo batekereza twibuke ko na za diskuru ziri kuvugwa mu Bifaransa nicyo kintu cyo kuvuga ngo ibifaransa icyambwira icyo bari barimo batekereza bavuga bati twabonye umuntu wacu ujya kutuvugira ibifaransa twifatiye amahanga yose ariko twebwe turacyategura intambara ibyo ni ibiki ariko ntaguciye mu ijambo ibyo ni amateka yacu afite umwihariko urumva ko ntuza mbere ya 59 ukuntu byari byifashe abazungu baza mu gihugu basanze igihugu giteye gutya hari abantu bayobora igihugu habayeho biriya by'ubuhake habayeho biriya by'iki dufite amateka tugomba kwemera noneho tugakosora ibigomba gukosorwa ariko tuzi ko ari amateka yacu urumva nibyo bariya ba Rudasingwa ubona na ba Kayumba none se byajya kugenda bite ko ari abana barerewe mu nzu mu nkambi z'impunzi nibo bafashe intwaro bararwana ntabwo rero ngewe ntabwo bintangaza nta nubwo bintangaza kuba ku rundi ruhande hari abahutu cyangwa se kuba wasanga wenda hari abahutu bo mu majyaruguru y'igihugu cyangwa amajyepfo ayo ni amateka niba dushaka ko iki gihugu cyacu abantu babanamo ni ukwemera ayo mateka ko ari amateka yacu ko ari bifutamye ko ari ibigomba kugororwa ariko tukaba twemera ko ari amateka yacu kandi ntabwo tuzajya gushaka Rwabugiri ntabwo tuzajya gushaka Mibambwe cyangwa undi abo bapfuye kera kugira ngo babikosore ni twebwe abariho ubu ngubu tugomba kumenya ayo mateka tukayakosora ngewe byanshimishije kuba naganiriye nawe kubera ko uri mutoya kuri jyewe ungana n'abana banjye nizera ko nk'ibi ngibi kubiganira twebwe turi muri generasiyo yabibonye yabibayemo namwe ukaba wibaza ibibazo byiza urimo kwibaza kuko ibibazo wibaza ni byiza numva ko rwose ari ngombwa ko ibyo bintu mubyibaza kuko ni mwebwe mugomba kubikosora ariko muzabikosora muzirikana ko ari amateka ya kiriya gihugu bariya abantu babaye impunzi bari bafite uburenganzira bwo gushaka uburyo bataha n'abandi bari mu gihugu batumye bariya bahunga kubera ko hari ikibazo gishingiye ku mateka y'igihugu nacyo cyagombaga gukemurwa ibyo byose ni amateka abantu bagomba kumenya ko yabayeho bakicara bakaganira bagashaka ibisubizo aho kugira ngo igihugu bamwe bakigire nk'aho ari isambu yabo bagomba gutegeka ibyo bashaka kandi bakagira imyumvire yabo bihariye bumva ko twese tugomba kuba ariyo tugenderaho nuko ubu rero
rero iyo mubona aho tugeze uyu munsi kubera ko igitabo cyanyu nkuko cyabivuze kiti twavuye intambara mbega twavuye mu gitugu tujya mu kindi iyo mubona aho tugeze n'icyo gitugu twavuye mu gitugu tujya mu kindi mubona ari gute noneho tuzagera muri demokarasi iyo demokarasi twifuzaga ari yo demokarasi ahangaha ubu bari barimo baharanira basinyira iyo demokarasi twifuzaga uko mbibona ni nkaho nakoresha amaterme iyo y'ibihe tugezemo ni nkaho iyo demokarasi yabaye avorté ni nkaho habaye avortement umwana kurwamo demokarasi mbega irapfuba noneho mubona iyo demokarasi izongera guterwa mu banyarwanda gute cyane cyane noneho ko twageze mu gitugu kiruta icyo twari turimo igitugu cya Kagame kiruta icyo twari turimo noneho tukaba haranabaye n'impunzi ziruta kure abanyarwanda bahunze kuva icyo gihe baruta umubare w'impunzi zari zisanzwe ziriho ziri muri Uganda noneho mubona iyo nda noneho izafata gute abanyarwanda iyo nda yitwa demokarasi uwo mwana ugomba kuvuka kuvukira muri rero ya Rwanda witwa demokarasi na republika mubona bigomba guca mu yihe nzira byabindi Kagame Anko Kaga yavugaga ati biciye mu yihe nzira mubona bizaca mu yihe nzira kugira ngo iyi avortoma yabayeho tuyisimbuze noneho imbuto nzima izera ikera demokarasi ikera republika amahoro n'ubukire mu banyarwanda murakoze cyane ni ikibazo kitoroshye ndabanza gushyigikira ibyo wavuze yuko igitugu cya FPR na Kagame gikomeye cyane gikarishye kurusha icyo twariho ku ngoma ya Habyarimana Habyarimana twavugaga igitugu kubera ko twakoraga za animasiyo tudashobora kwisanzura ngo tuvuge ibyo dushaka byose ariko hari agahenge abantu barahumekaga ntabwo byari biteye ubwoba nta bwicanyi bukomeye bwariho bwabayeho nuza mu gihe cya kudeta mu mezi yakurikiye ku bantu bo mu majyepfo y'igihugu ariko twageze aho duhumeka ituze urumva twageze aho duhumeka ituze nta ntambara zari nuza ku mupaka nta mipaka yari ifunze twari dufite ubu nibwo ushobora kuvuga uti nyamara cya gihe twari dufite amahoro uburyo ngewe mu gitabo ari ahantu mbivuga nc'umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo uwirukana ngo umugore umuziza umugore ugugunye igufwa ukazana uri mirabunguri urumva ugugunye igufwa ntabwo aba afite nawe inenge ariko noneho uri mirabunguri we biba biteye ubwoba ubu rero ibya FPR byo biteye ubwoba cyane ku ngoma ya Habyarimana twashobora kuhaba n'ibyo binyamakuru twari tubirimo wenda ukigengesera ukagira gute ariko ku ngoma ya Kagame byo ntabwo byoroshye abantu benshi bakijijwe no guhunga ubu rero uravuga uti ubuse abantu bakora iki icya mbere ni ukumva ko ari ikibazo kireba abanyarwanda bose ntabwo navuga ngo ngifitiye igisubizo ariko kirareba abanyarwanda bose hari amashyaka hari sosiyete sivile hari abantu ku giti cyabo ngewe ntekereza yuko inzira y'ingenzi abantu bagomba kuzacamo ari ukuganira ari ukwicara abantu bakaganira bakavuga bati ibibazo by'igihugu cyacu byabona ibihe bisubizo urumva ibyo ntabwo ari ngewe ubivuze bwa mbere hari abandi benshi bakunze kubisubiramo abanyarwanda bakwiye kwicara bakaganira yaba abakomoka ku mpunzi za kera ziriya zahunze muri 59 cyangwa se zahunze muri 73 cyangwa twebwe twahunze nyuma ya 94
yaba n'abari mu gihugu batigeze banahunga nabo bariho usibye ko nyeka ko ari bo bakeya twese dukwiye gushaka uburyo tu aho twahurira tukaganira tukagirana ibiganiro tukumvikana tukumvikana kuri kiriya gihugu cyacu twese dukunda dukwiye kubanamo tukumvikana ko nta mwana wacyo ugomba kuba hanze yacyo byanze bikunze ngo acibwe niba hari n'abakosheje niba bagize bate bakaba bakurikiranwa bagacibwa imanza ahandi ndetse nabonye ejo bundi ngira ngo wumvise muri Senegal muri Senegal bagize ibibazo bari mu mvururu bananiwe bo bashyiraho amnesty general urumva bashyiraho itegeko ryitwa amnesty general risiba ibyaha biza gutuma abantu bari bafunze bataha bariyamamaza baranaturwa urumva ubu ngubu igihugu cyongeye kugarura ituze twebwe abanyarwanda ibyo bintu dusa naho twumva ari ishyano ryaba ribaye kuko ngo tugomba gukora ku buryo ibintu byose bigomba buri wese icyakoze agomba kukiryozwa agafungwa akicwa niko abanyarwanda dutekereza nkeka ko ibyo bintu tugomba kubisohokamo ariko inzira ya mbere ni ibiganiro no kuganira ni ukumva ko igihugu twese ari icyacu hari umuryango hano ngira ngo ni ishyirahamwe ryize kujyaho hano ryitwaga ngo Rwanda pour tous none abantu b'impunzi muri za 1995 bigeze kwishyira hamwe bageranye ngo batekereze uburyo u Rwanda twese twasubiramo cyangwa twaganira ku buryo igihugu cyacu tukiyumvamo twese bari babyise Rwanda pour tous n'ubu rero nkeka ko icyo kintu tutari dukwiye kugishyiramo ingufu kandi birihutirwa cyane kuko uko iminsi igenda ishira niko urwobo hagati y'abanyarwanda rugenda rushaho kwiyongera nkaba numva ari ikintu tuzagomba gukosora murakoze cyane murakoze cyane Senegal nayo yari iri muri iyi mishyikirano sinzi niba mwigeze kubibona ko representant wa Senegal yari yicaranye n'iruhande rw'abanyarwanda n'abarundi Senegal ubungubu bagiye mu matora ibyo bya amnesty muvuze abatorewe kujya kuba abayobozi ba Senegal ariwe Bassirou Diomaye Diakhaoufa na Ousmane Sonko kame mu bagiri wa minisita ariko nuko uwari washatse kwigira umunyagitugu Macky Sall yari yabashyize muri prizo abaziza ubusa abari yabagiye ku butegetsi si abicanyi ikibazo muri politike nyarwanda nuko hari abicanyi bashaka kuza muri politike nyarwanda hanyuma ngo bakumva ngo bazahabwa amnesty kandi twebwe icyo dushaka ari uko nta mwicanyi n'umwe ugomba kongera kuba mu buyobozi bw'abanyarwanda nta byaba Anko Kaga nta byaba ari yabicanye bandi bafite ubwicanyi bubariho ku mutwe wabo niyo bahabwa amnesty niyo bajya muri ibyo bindi ariko byibuze ntibaze muri politike natwe tukagira abantu b'inyangamugayo n'imfura nkuko muri Senegal nabo babonye abantu b'inyangamugayo kandi ba presence programme politique nicyo cyabatore niyo mpamvu batumye batorwa nagira ngo twumveho gatoya diskuru y'uyu mu president w'i Burundi nawe waje kwicwa kuko yenda ari we utaruhari arimo atubeshya tumwumveho gatoya hanyuma dukomeze murakoze cyane kivyen do poser un geste combien significatif en signant cet accord de paix si longtemps attendu. Cet acte est un acte hautement patriotique qui honore les Rwandais, qui honore les Africains. Nos remerciements vont ensuite à Son Excellence le Président de la République unie de Tanzanie, Ali Hassan Mwinyi, pour le rôle qu'il a joué en réconciliant nos frères rwandais. Nous remercions également le médiateur Mobutu Sese Seko pour les efforts qu'il a déployés également pour rendre cette situation que nous vivons aujourd'hui possible.
Nuko abantu rero bashobora kuzajya kubyibonera byose kuri Wikipedia. Muravuga iki nk'ubu ngubu murabona ko twageze muri iyi minsi noneho abanyarwanda aho kugira ngo ibibazo byacu binagire noneho intambara yarakomeje irakomeza hejuru y'ibibazo twagize iranambuka igera muri Kongo. Uyu munsi n'impamvu nkizeho iby'uyu mu president w'u Burundi nuko nawe nyuma yaje kwicwa ariko uyu munsi noneho umubano w'u Rwanda n'ibihugu duturanye ari u Burundi bwadufungiye imipaka ari Kongo murumva ko yarashimiye umu president wo muri Kongo wari mu mbutu wari warafashije abanyarwanda nabo uyu munsi nta kigenda ibyo bintu koko mubibona mute turi hafi kurangiza mutubwire hanyuma dukroture murakoze iyo urakoze ndabanza ngarukiye kubyo waruvuze uti muri Senegal batanze amnesty générale kubera ko nta bwicanyi bwahabaye igihugu cyose kigira byose bigira amateka yabyo twebwe amateka yacu n'ay'ubwicanyi amateka yacu n'ay'ubwicanyi habaye amnesty générale yabujyanye n'ayo mateka kuko nubwo uvuga uti ntabwo twifuza ko abantu bahabwa amnesty générale abicanyi nonese umwicanyi urenze uyobora igihugu kuva imyaka 30 ikiganiro cyose twakoze turavuga uruhare rwa FPR mu guhanura indege no mu kuburizamo amasezerano y'Arusha no mu kwicisha abatutsi bari mu gihugu kandi wabikoze yahisaba perezida w'u Rwanda ubu ni uyobora igihugu nonese kuki hagati aho ngaho ndetse nari ngiye kwibagirwa hagati aho ngaho abantu habaye imanza za Arusha habaye imanza za gacaca abantu baciriwe imanza bagize bate yewe nkeka ko ibyerekeranye n'ubutabera byakozwe ku kigero ntabwo navuga ngo kirashimishije ariko ntabwo uzagera ku kigero gishimishije nkeka ko tugomba kuzagera ubwo tuvuga tuti ibi bintu ni igihe cyo gutuna paji ni igihe cyo guhindura tugashaka uburyo tuganira nk'abanyarwanda navuze Kagame uruhare yagize muri biriya byabaye ariko nawe simvuga ko atari umunyarwanda nawe ni umunyarwanda hari n'ibyo yakoze byiza muri iyo myaka 30 munyumve neza simvuga ko ibyabaye byose ari bibi wumva kuko kuyobora igihugu imyaka 30 hari bikorwa neza hari amajyambere yabayeho ariko hari n'ibibazo rero byabaye nkeka ko igihe cyari kigeze cyo gushaka uburyo abantu basohoka muri biriya bintu noneho ndetse nkaba mvuga ni urugero rw'ibyabaye ahandi rwa minisitiri mbona ngewe rwadufasha mu Rwanda higeze kuba itegeko rya minisitiri muri za ndombere y'ubwigenge buriya higeze kuba itegeko rya minisitiri kubera ko muri 59 hari nyine hari ibibazo byabaye hari ubwicanyi bwabaye hari abantu bafashwe bamwe ndetse bari ingabo z'umwami bari ku ruhande rwa runari abandi bari ku rundi ruhande abo bantu nabo barafashwe barafungwa ariko byageze aho biba ngombwa kugira ngo igihugu gitangire ntuza ibihe bishyashya byageze aho biba ngombwa ko bashyiraho itegeko rya minisitiri abantu barasohoka bamwe barahunga abandi baba mu gihugu bagira bate ibyo bintu aricyo byafashe nkeka ko n'ubu ngubu nyuma y'imyaka 30 u Rwanda rumaze ruvuye muri ariya makuba bamwe baraciriye imanza bagahanwa abandi bakaba atarazicibwa abandi bakaba gishakishwa nkeka ko twari dukwiye gutangira gutekereza yuko dukwiye gushaka uburyo ibi bintu tubisohokamo kuko turabikeneye cyane cyane mwebwe bakiri bato mukwiye kubishyiramo ingufu kubera ko ntabwo tuzahora muri ibyo niduhora muri ibyo tuzahora nyine tuvuga ngo runaka n'umwicanyi ngo yagize gutya ngo byagenze gutya ntabwo tuzatera intambwe hanyuma rero ikibazo wari uvuze
cyo mu karere cyariya kavuyo turimo guteza mu karere duteza intambara imipaka ikabifunze mpaka uburundi urafunze hari igihe urundi wari ufunze bageze barafungura hari igihe umupaka wa Uganda wafunzwe hari igihe umupaka wa Tanzania wafunzwe n'ubu ngubu hari ibibazo ubu hari ikibazo cyane mu karere kandi gituruka ku kuri iyo myumvire yahari iwacu bavuga ko bagomba gukoresha intwaro bagakoresha iki kugira ngo bubake ubukungu bwabo bakaba bagomba kujya gufata ku bindi bihugu kariho bakura ibyo tudafite niba tudafite amabuye y'agaciro bakawumva bidahagiye gucuruzanya n'abaturanyi bakawumva umuntu yagenda agafata umutungo wabo ku ngufu sinzi niba mwarize ibyiruka rya Maheru mwebwe wenda muracyari bato ntabwo mwaryize Maheru ni umuvugo wa Rugamba Sipiriyani yavuze ngo iyo utwaye iby'abandi bakuzi bakurora ntibaze barwana ngo bihe agaciro mu maso y'abandi uragenda ukayora ukabita abatinyi ukagwiza iby'iwanyu umva twebwe ibyo bintu Rugamba byanditse kera cyane atazi ko ahubwo bizaba politike y'igihugu cyacu urumva byageze aho biba politike ubungubu u Rwanda rwitwaye nk'amahere urumva nk'iyitwaye iby'abandi bakuzi bakurora ntibaze barwana ngo bihe agaciro mu maso y'abandi uragenda ukayora ukabita abatinyi ukagwiza iby'iwanyu uwo muvugo nge nawize niga muri primaire urumva ibi nibyo turimo mu Rwanda tukitwaza ko ngo hariya ngo habaye abatutsi ngo bagiye aho batutsi tukaba dushaka kubashyira mu kaga nk'uko twashyize mu kaga abatutsi bari mu Rwanda buriya donc turimo gushaka buriya Kagame arimo gushaka gushyira mu kaga nako yarabitangiye abatutsi bari batuye muri kiriya gihugu cya Congo nta kibazo bafite babayeho nk'abandi tuzi abatutsi hariya bari bakomeye ku butegetsi bwa Mobutu tuzi abatutsi bakize bari bafite inka bafite imitungo myinshi ariko ubu bazanyemo ibintu ngo ni abatutsi ngo barahohoterwa ibyo bikaba biri muri gahunda yo kugira ngo bakoreshe iryo zina ry'abatutsi kugira ngo bajyane intambara urumva kugira ngo bajyane intambara izagira uruhare mu kubica izagira uruhare reka Kagame ejo bundi yaravuze n'icyo kiganiro navuze na Teredis yaravuze ati reka biriya bibera muri ntuza muri kivuti nabyo buriya ni genocide urumva ni ukuri buriya nibyo batekereza yuko iramutse niswayo byaba bibaye umwanya utagira uko usaho kugira ngo binjireyo ariko bajyanywe na Korta urumva buriya nta n'abatutsi bashaka barashaka Korta barashaka zahabu barashaka biriya ibyo bintu ni ikibazo cyane abanyarwanda bumva ibi bintu bagomba kumenya ko ari amahano ko ibintu bagomba gushaka uburyo babirwanya bakabyamagana kuko ni bibi cyane n'ibintu bizadushyira mu kaga bizaduteza ibibazo buri gihe nkaba rero rwose ngushimira kuba wantumiye tukaganira kuri ibibazo bikomeye twavuze by'igitabo ntabwo umuntu yakivuga ngo akirangize kuko kirimo ibice byinshi kirimo ibyinshi umuntu yavuga ariko twavuze ndumva bijyanye n'ibikenewe kuvugwa rwose ndagushimiye cyane urakoze cyane rwiza murakoze ndabizi ko bwije aho ngaho iwanyu murakoze cyane ndabashimiye nagira ngo mbasezere ariko mbere yo kugira yuko nabasezera nagira ngo mbabaze ikomenteri yanyu kuri aka kantu gato cyane aka kantu k'ukuntu Anko Kaga yigiriye mu Bwongereza kwirebera umupira mu gihe murabona ko turi mu gihe cyo kwibuka muri aya matariki abantu mu Rwanda baba babaye cyane abantu ni traumatize turi mu bihe byo kwibuka kandi yakoze seremoni ikomeye yo kwibuka none we yafashe indege yigiriye mu Bwongereza kwirebera umupira
ako kantu ndumva ariko twarangirizaho mukatubwira icyo mutekereza noneho iki gihe cyo kwibuka comportement nziza kuri mwebwe ni iyi murakoze hanyuma mukatubwira n'ijambo ryanyu rya nyuma mbere yuko mugenda murakoze ya bongewe nziko bya bintu byo kwibuka ari ibintu ni ibintu bikomeye byabaye ni ibintu bibabaje twabibayemo twagize ibibazo tuza abantu b'inshuti babiguyemo bagiye bate Kagame buyavuga ati byo nari nshinzwe byo koruganiza umunsi wo kwibuka narabirangije hasigaye akajya kwiryohera kureba umupira kugira gute ibyo ngibyo turabimenyereye amfite turabimenyereye ntabwo ari ibintu bibaye bwa mbere ndetse nange kubwira ikintu gikomeye njyewe nje nzi ko iyo habaye ibintu by'intambara nka kuri hari intambara ukumva barimo kwica abantu cyane ukamenya ko abanyarwanda bapfuye cyane nuza mu ya ntambara y'Imasisi na Rucuro ubwo nuza ntabwo bintangaza iyo Kagame agize gutyo ukumva azanye nk'umucuranzi i Kigali umucuranzi ukomeye urubyiruko rugahurura rukajya muri arena bagakora ibirori ugasanga nkaho ya ntambara nta n'iyo bagasa nkaho ya ntambara nta iriho ni uburyo bwo kuyobyura ari abantu bakarangarira mu bindi ariko azi neza ko ari nyine abantu batamenya ko ari mu ntambara hari abantu barimo gupfa bakagira ngo ubuzima ni ubuzima busanzwe biriya rero nabyo nibyo agiyemo mu Bwongereza ajyanwe cyane cyane impamvu zo gushaka amafaranga hariya ni ahantu bakura amafaranga bumvise ko barimo kugurayo n'impunzi kugura impunzi ngo zitazize mu Rwanda Rwanda ni cyo gihugu gitoya kiri mu bihugu bitoya ku isi ariko ubu nyine kirimo kiragura impunzi umva nabyo ni ibibazo biteye ubwoba ariko nta nubwo bashaka burya ntabwo ari impunzi bashaka barashaka amafaranga nta mafaranga bashaka ubu rero ni ibyo ngibyo wenda navuga ndumva nta kindi nabivugaho sinzi ikindi wari umbajije kugira ngo musoze ijambo ryanyu ryo gusoza rya nyuma niba hari nk'ikintu mutavuze mwumva mwifuza kuvuga ni ikihe murakoze cyane mva ijambo ryavuga nsoza niwe naribwira ndagushimira ko wantumiye mfite ibyo nabonye wenda nganira hagati y'abantu tungana ariko kumpamagara nakubwiye nti uri mu kigero cy'abana banjye wenda abagukurikira n'abo mungana n'abigira gute ubu rero ngiye biranshimishije ndabwira abantu bo muri generasiyo wenda mbyaye urumva ni ibintu binshimishije cyane ikindi nshaka kukubwira ni uko ngiye mu biganiro byawe nshyigikiye yuko mbona wifuza ko igihugu cyacu kigira amahoro arambye kigira demokarasi kigira ubutegetsi bwiza icyo kintu nkibonamo mu biganiro byawe ndetse nkabona hari ikintu abanyarwanda bagira cya solidarite negative ukumva umuntu akavuga ati Kagame nubwo ari mu bide ko n'uwacu atuvukamo ni anko njyewe nkabona ibyo bintu warabirenze nigeze no kubikwandikira muri za komante rwose wantumiye numva nishimiye kuza rwose kuganira nawe kuko nawe ugira indangagaciro numva nshyigikiye rwose ndagushimiye urakoze cyane Louise nanjye ndi mu people wawe My people murakoze cyane mugire ijoro ryiza mukomeze mubeho Imana ibarinde muri byose
kandi ibyo amasomo mwaduhaye rwose tuzakomeza tuyazirikane nkunze cyane nakunze cyane ukuntu nyine mushishikajwe no kuvuga ukuri no gusigira generasiyo zizazaho icyo kintu cyo gushaka kuvuga ukuri mushaka kuvuga ukuri ku byabaye noneho mukatubwira n'amateka noneho mukanakosora aho Kagamistani yashatse kutwifatira mwavuze ibintu byinshi bibakosora kandi rero nyine muzatuma habaho na deba nyine mu banyarwanda kandi birakenewe tuba dukeneye ngo abantu bose bavuge niyo tutahuza ntabwo dushinzwe guhuza kuri byose ariko buri wese avuge mu mutuzo mu mahoro noneho rero ibitekerezo bigende byubakana rero ibyo bintu ndabishima cyane ndabashimira nyine ku bitekerezo byanyu n'ukuntu mwanditse n'ukuntu nyine mutinyuka mukavuga amateka kandi bitoroshye kandi nyine guverinoma izahita ibashyiraho etikete nguriya ngo ibiki n'ibiki rero ndabashimiye cyane n'umurage mwiza muzaba mudusigiye kuko nyine tuba dukeneye n'abantu bakuru bahabaye babibayemo babitwibwirira uyu munsi hari byinshi cyane mukosoye hanyuma hasigaye n'abandi bazajya bazana ibyabo ntabwo ibintu byose byavugwa n'umuntu umwe cyangwa ngo bikorwe n'umuntu umwe abantu baruzuzanya ndabashimira cyane rero itafari ryanyu mwashyizeho ari mu kwandika ibi bitabo ari no mu kutubwira amateka nk'uko mwayatubwiye murakoze cyane Imana ibamenye ibahe ubuzima burebure ibintu bizahinduke neza muhari mubyirebera mubona kandi ko namwe contribution mwakoze hari icyo yamaze muri iyi processus turimo kandi ndabyizeye ko akazi kanyu ibyo mwakoze na contribution yanyu ari ibintu bizafasha cyane generation y'ejo zizaza murakoze cyane rero sinzi niba hari akandi muvuga cyangwa niba mudupepera gusa mukigende urakoze cyane nasi boku Yeah. Murakoze ijoro ryiza my people ikiganiro n'umuriro my people mwakoze cyane gukurikira ikiganiro reka rero nyine mbere yo kubasezera nze muri comment ndebe ibyo mwavuze muri comment amasaha aragiye kuba ari iburayi nyine murabyumva ko umushyitsi wacu dore tumaranye isaha n'igice irenga ntago rero twabonye igihe cyo kuzanamo na za comments reka rero cyakoze mbere yo kurangiza ikiganiro njye muri comments mbarebe beya hageze yabo data we nuko mbarebe dutere ibiparuho gatoya nyine nyuma y'ikiganiro mumbwire ko mwabonye ikiganiro hanyuma nyine mwabonye ko nari nabashakiye n'akavideo nyine k'iyo mishyikirano yarusha turi kuvuga tubyirebere nyine tureba ayo mashusho mwabibonye ko mu mashusho Museveni yari uwa mbere mu kuhagera mu kujya gusinya amasezerano nuko bari bahari si yose yari ihari ariko vurema abantu bajya kuri kamera agasinya amasezerano si yose ihari barangiza bagaca inyuma bakabirengaho bakagenda ahubwo kwihanurira umukuru w'igihugu n'amahano kabisa nuko rero ariko my people Imana byose yarabibonye izarenganura barenganye bose kandi ubutabera niyo fondation ukuri niyo fondation uko kuri rero ndashima cyane abatinyuka bakaza imbere bakavuga bakabyivugira sinzi rero niba mwabonye ukuntu uyu munsi bampaye umudari reka meraho ngaho mbisekereza we uyu munsi bampaye umudari uyu munsi bampaye award bakoze liste uyu mugabo kuri Twitter mumurebe my people ibi bintu ni ubukunguzi dore bakoze bongeye gutangira ibintu byo gukora amaliste uyu muntu ngo witwa ngo Robert Cyubahiro Makena mujye kumureba kuri Twitter mumukurikirane mumumenye
dore bakoze amaliste ngo rero ngo iyi ni liste ngo ngo yaba genocide revisionist ngo naba promoters ba double genocide theory my people number one ye baba we mugure champagne nabaye wa mbere mu ishuri navuze nti nabaye wa mbere ariko njyewe ndavuganira abaye wa mbere mu bantu bavuga ukuri contre Kagamistani hanze ahangaha ni ibintu byo kwizihiza kuva kera murabizi ko abantu ababyeyi banyarwanda bahora bavuga ngo ugomba kuba uwa mbere mu ishuri kuva kera rero nahoraga mbwira iwacu ariko mbu uwa mbere by'iki kuba uwa mbere ni boring umunsi se nimba uwa mbere muzampemba iki Nani munsi nabaye wa mbere mu ishuri baba we muzana ibihembo muzana champagne biraba nka kwa kundi kera turi abana muri primaire wabaga wa mbere wajyanaga birote ukazenguruka quartier yose werekana birote kugira ngo uguhemba guhembe my people uyu munsi rero ngo wari umunsi w'amanota dore ngo rero ngo ruizi wacu ngo yabaye wa mbere nsuhuje rero n'ibindi bigarasha byose biri kuri iriya liste kugera kuri namba 10 ndabashuhuje bose icyo mvuga nuko mu Rwanda iyo umuntu avuze ukuri avuga ngo revisionist ngo promoters ngo ya double genocide ukagira ngo ibintu tugomba kubyemera gutyo gusa ntituzigere tubireviza niba harimo amakosa agomba gukosorwa kureviza ni ibisanzwe ni ngombwa birakenewe hanyuma ngo double genocide theory double genocide ahubwo birenze double genocide ni triple ni quadruple habayeho genocide mu Rwanda habayeho genocide muri Congo habayeho genocide na hehe sinzi impamvu abanyarwanda bafite ubucakara mu mutwe n'ubutindi bwo ku mutima bwo kwibaza ko ngo niba uvuze ibindi byabayeho ngubwo ngo upfobeje ibya ibindi byabayeho ntababwiye nti genocide contre abatutsi b'u Rwanda muri 94 nta n'umuntu n'umwe yihakana ariko amateka uko yavuzwe birimo propaganda y'inkotanyi bigomba justement gukosorwa ibi rero bavuga ngo revisionist ngita ikosora niba rero ndi mwarimu wa usaresi ruizi wacu nkaba narazanye ikosora hanyuma rero umunsi w'amanota wageze nabaye wa mbere mu mpembe muzane champagne biri hehe my people ubu rero nta kintu na kimwe nkeneye gukora ngo kugira ngo nzakomeze mbu wa mbere kuko n'ubundi sinari nabiharaniye icyo nakoze gusa ni ukuba njyewe kwibera uwo ndiwe umwana w'Imana ubizi neza ko abatutsi ari bene wacu abahutu ari bene wacu abatwa ari bene wacu ko abanyarwanda bose ari abana b'Imana kandi ko ikizatukubaka tugakomera koko ari ukuvuga ukuri my people rero rwose naravuze nti nzabipfira ninshaka nzabipfire ariko kuvuga ukuri rwose biranshimishije cyane ko ndi number one ngo mu kuvuga ukuri ndabyishimiye nanamushimiye n'uriya mutipe namushimiye navuze nti I'm so proud nta kazi nkora karivugira ntasigaye rero ibyo banshinja byose bazane proof aba bantu aho kugira ngo bajye gukora research bazane liste z'abakriminali bagomba kuva muri politike bagahanwa bakajya ku ruhande barimo barakora research bakazane liste z'abantu bivugira ukuri gusa batagira crime nimwe ku biganza byabo abantu bifitiye ibiganza byera crime yo kuvuga ukuri gusa bakadukorera promotion bakabishyira kuri Twitter batwamamaje reka sinakubwira isi yose yatumenye kuri Twitter hahiye mubabwire muti Ruizi wacu arabyishimiye cyane kandi finally nabaye number one mu ishuri ndabyishimiye ngiye kuzengurukana birote muri quartier yose mbasaba ngo bangurire amandazi ye baba we n'amata ese bavuze ngo barazana amasambusa bari hehe we
dukomeze muri comment rero iminota mike ya cyane hanyuma mbasezere nuko nababwiye show yahereye mu kinyarwanda rero ejo kwa gatandatu nta redifizi zabaho cyane cyane ko nzaba nagiye kureba indi show hari ibigarasha bifite show ejo ngo yo kwibuka ngo abantu bose ngo ibintu byose byabaye mu Rwanda nzajya kureba Bea, kamera cyane. Irene tuyisenge ati ndagusuje cyane. Louise n'umutumirwa wawe. Mukomere cyane. Bea ati ese kuki mwagiye gutangiza multipartisme kandi muri mu ntambara? Kuki mutabanje kurangiza iyo ntambara? Cyo ni ikibazo cyiza cyane. Kare nahoze mbona abantu bo muri Mali. Murabona ko muri Mali nabo bari mu ntambara yenda gusa n'iwacu ho gato baratewe kandi aba bateye bafite base arrière muri Algérie murabona iri ya alliance ya Sahel hagati ya Mali ndi kureba ku ikarita ya Afrika hariya Mali Niger na Burkina abateroriste bari kubatera nabo bari kubatera bavuye muri Noro bafite base arrière muri Algérie uyu munsi babashyizeho pressure barimo barabashyiraho pressure ngo amatora aba opoza biwabo bari muri iyo siyasa n'iki byose ngo ibikini biki barashaka kubakina imikino nk'iyo babakinye mu Rwanda nahoze mbona rero wa mujene kazi nawe w'umu panafricaniste uri very active n'abandi ba panafricaniste nkunda cyane nka nyamusi wa Cameroon wa Afrika uwo mugabo mujye mumukurikira barimo bavuga bati abamariye ntimugwe muri uwo mutego Jeune Afrique yahaye platform mu opoza wo muri Mali ari kuvuga nyine cyane ukuntu asimigo ita nyina ari umudiktateri wa hatari nuko nanye ngenda kubabwira ni Jeune Afrique les hypocrites birirwa babeshya baha platform Kagamistan kandi ari umukrimineri atarigeze agira demokrasi atarigeze agira amatora hanyuma the same Jeune Afrique mukayibona yagiye gutesha abantu muri Mali mutwe ngo ngo asimigo ahita n'umudiktateri ngo amatora ukagira ngo asimigo ahita yanafashe ubutegetsi biciye muri genocide uwafashe ubutegetsi biciye muri genocide ariwe Kagamistan i Rwanda ntago bajya bamubaza ariko bagiye guteza induru muri Mali ngo multipartisme ngo demokrasi ngo amatora n'ibiki my people mukomere cyane Chantal Godio ati murakarama Chantal Godio hobe cyane hashize imyaka ntakubona abana Chantal Godio wari waragiye Matias Kiago ati nkunda wowe Louise komera cyane nuko bera komeje ati uyu ni nkuri ingoma wavugaga makuru kuri Radio Rwanda ubanza yari envoyé spécial ntihagira unyibutsa ntago mbyibuka neza walahi bea yumvaga Radio Rwanda kumbe wari gakuru muri icyo gihe wa Brainless Kamege ati mukwiye kuva muri politique kuko ingaruka ya politique mwakoze na nubu turacyabirimo kandi nta nubwo bwadusabye imbabazi abo bakwiye kuva muri politique kuko ingaruka z'ibyo bakoze muri politique tubirimo abo ni nk'aba Anko Kaga nyine justement bagiye muri politique basinya imishyikirano yarusha twabiberetse barangije aho kubahiriza imishyikirano bajya kwica bakuru b'ibihugu bibiri abantu nk'abo ngabo baba kriminali nibo bagomba kuva muri politique ntago twigeze tujya muri politique nta kintu na kimwe twigeze tujya muri politique cyazanye ingaruka mbi ku banyarwanda igitangaje ni ukubona abafobaganyi aho kugira ngo bamagane justement aba responsable ba nyabo aribo Anko Kaga n'abandi ba criminels bose bari muri politique baza kwamagana abanyakuri bavuga ibi bintu nk'ibi ngibi ariko vraiment nk'ibi ni ibiki koko ni bya brainless kamege ako brainless kamege ibyo ni ibiki cyangwa se yari arimo abwira undi muntu ntazi uwo ari we ariko ati Jean Kaonga ati yes biryoha bisubiyemo tumva uko byagenze Brainless Kamege ati wacu ndagukunda gusa gukurikira umugabo buteye ubute pe ikumva ariko mwabaye mute
Hantu bakuru waza kutwibwirira amateka ngo mwagize ubute. Muhamwe hamwe batwibwirira amateka abana. Java wa mungu. Nuko ati bea nibyo niwe yayoboye za CRI Centre Regional d'Information nyinshi ya Orem Forum mu Rwanda aho nibuka ni mu Ruhengeri ni Butare yakoraga za intervention nyinshi mu makuru. Hano hari abandi bantu bakuru baza amateka mujye mu yatwibwirira. Matias Kiago mwa bizu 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 mukomere mukomere cyane. Hari komanteri nyinshi rero my people zose sinazisoma urumva ariko ndagenda nzi flashinga ndi flashinga. nuko turabibona Java wa mungu mwakoze cyane. Nuko na Jean Kahonga nuko ndabibona hari komanteri nyinshi cyane kabisa mwakoze ndabibona my people. Rero ikiganiro reka turangize ntitwabirangiza we ntitwabirangiza. Nuko bea TFPR yishakiraga ubutegetsi gusa nuko Java wa mungu ati mitera yari yarabibabwiye bea TPI arusha yavuze ko nta planification yabaye keretse niba ari FPR yayiteguye. Icyo kibazo cya planification cyakunze kuzamo kandi nta muntu n'umwe kirahama uretse justement nyine FPR yakoze plan nyine yo kwica abakuru b'ibihugu no gufata ubutegetsi ku ngufu ariko ubundi cyaha cya planification nta bantu kirahama uretse n'ubundi ko gusa planification habaho planification hatabaho planification genocide nta nubwo burya kugira ngo genocide yitwe genocide ibikeneye ngo planification niyo yaba spontané non planifié biba ari genocide. Sinzi impamvu bakunda kwensista ku kibazo cya planification nuko yenda baba bashaka kwerekana ibyo baba bashaka kwerekana me finalement ahubwo baziro trova icyaha cya planification gihamye abavuga abashinja abandi ko hariho icyaha cya planification baziro trova inkotanyi arizo zigaragaye ko arizo zari zifite plan yo gufata ubutegetsi ariyo mpamvu nyine habayeho no guhanura umukuru w'igihugu kugira ngo bafate ubutegetsi. My people bea opposition yo mu Rwanda nayo yitwaye nabi nayo ifite responsibility nyinshi mu byatubayeho no kwangara nibyo mwabibonye hari yarusha mu mafoto ko hari abantu benshi cyane bari muri opposition bari arusha na n'ubu ngubu kandi igitangaje no kubona ko n'abantu benshi bari muri opposition icyo gihe ni handi nabo ibyo baharaniye n'abaharaniye inkotanyi ni handi nabo ubu nabo bahindutse impunzi hari benshi cyane bari impunzi mwabibonye n'abariya noneho bari inyuma ya Kanyarengwe ba Rudasingwa na Banyamwasa nabo bahindutse impunzi mwabibonye ko muri ya video ya Arusha Mbega amateka ni ibintu bikaze cyane ku buryo nyine umuntu yibaza aho tugeze kuri iki gihe. Nayo mpamvu mvuga njyewe narabyiyemeje narabihagurukiye kuzana ibiganiro mu mahoro no mu munezero tuvuga ukuri gusa mu Banyarwanda nibyo mbona bikenewe ni narwo ruhare rwanjye kubera ko ariyo specialité yanjye nyine kubera ko bigaragara neza ko Abanyarwanda babeshyanye bakongera bakabeshyana kandi kubeshyanya ari byo byazanye tragedy. Rero my people eske birashoboka ko Abanyarwanda bageraho ntibabeshyanye tukajya tuvugisha ukuri tu simplement nko bamara
ati abantu bagomba kuvugisha ukuri genocide ngo ntiyatangiye ku itariki ya 7 Mata ahubwo yatangiye mu ijoro ryo ku ya 6 juste nyuma y'ihanurwa ry'indege nubwo bigoye kumenya abahise babica hari wa musaza nyetera yigeze kubivuga ibyo ngibyo by'igihe ukuntu genocide yatangiye ari kuvuga na Lore y'indege yo guhanura indege ari nabyo twagarutseho uyu munsi nuko Beati ese kanyarengwa sate mutwereke icyo ifoto izere ko mwamubonye muri bya bindi byarusha ati nawe se wakoranye na FPR yego ko ubwo ndibaza kuri kuvuga umushyitsi wacu yakoze muri guverinoma ari ministre wa information juste nyuma yari ministre muri guverinoma ya Anko nuko nyuma nawe abivamo nasomye nkurikije ibyo nasomye kuri internete kubera ko nyine yari ari muri MDR yagiranye ibibazo na Kagame hanyuma kandi akaba yari no muri mu bantu bumvikanaga cyangwa se bashyigikiraga na Sendashonga hanyuma rero nkibaza ko Sendashonga agirana ibibazo na Anko Kaga aribwo yagiranye n'ibibazo n'umutumirwa wacu hamwe na Twagiramungu yenda ikindi gihe tuzabisubiramo abitubwire Java wa Mungu ati ariko abafite amaso mazima hari umugabo witwa Sendashonga mwabonye muri aya mashusho ya Wikipedia exactly justo muri iryo zina ndarivuze kubera ubutumirwa wacu kubera ko nanarimbwiye urenyubukije ariko jisoma nanjye ndabona ntawe nabonye muri Arusha twabonyemo bagasana Anastasi twabonyemo na Wiringiyimana nawe namubonye barutaremara twababonye barudasingwa banyamwasa ariko ntago nibuka ko niba hari aho twigeze tubona Sendashonga naho namubonye amwe ko yenda tutamumenye naho namubonye rwose Felix Nsabimana ati Louise komera kandi uri intwari kumenyesha ukuri ku bari batabizi gusa na nkuri y'ingoma Jean Baptiste uyu munsi abaye intwari mu kutabogama nizere ko utazongera ku gukorera inkoramaraso z'inyenzi ubwo ndibaza ko bari kubwira umutumirwa wacu bwana nkuri y'ingoma ngo atazongera gukorana n'inkotanyi ariko rero ibyo ngibyo byararangiye kuko iyo umuntu agize ubutwari justoma bwo kuvuga ukuri no kwandika amateka no kujya ku mugaragaro akavuga ukuri nk'uko yatubwiye amateka ibyabaye mu Rwanda biba birangiye ntago bishoboka kongera gukorana na ako kaga kuko murabizi nyine ko wapi kabisa ntago ibyo ngibyo byabanyakuri abyemera na gato Benga arashaka kureba kanyarengo reka mugushakire Bea mugushakire rwose kuko reka nongere nkwereka ifoto ye hano katurebera kaducemo dusurfinge turebe niba hari aho bongera kumutwereka mukwereke kuko vrera Rwanda ariko mwabonye ukuntu bari bicaye begeranye wana mwabonye ukuntu bari bicaye begeranye nyine dore nguyu hano muri iyi ntuza singuri yase muri kuri couverture dore nuwo ngo nuwo nguwo kuri couverture ni nawe wigeze kuba asa nk'ukora amadiskuru hanyuma reka mukwereke muri part 2 aho yakoraga amadiskuru dore uyu nguyu wari wicaranye na
na Kagame yari yicaranye na Kagame dore hano Habyarimana ari kuvuga diskuru hanyuma dore nuyu nguyu niwe nyine inkotanyi zoheje ngo avuge mwushyire mu ijwi rye isogondi imwe ijwi rye nta nubwo turizi reka turyumveho gatowe madame Agathe Uwimana bamwe ministre de la république rwandaise Salim Ahmed Salim secrétaire général de l'organisation communautaire africaine monsieur Vladimir Petrovski le président Le gouvernement rwandais et le Front patriotique viennent de signer un accord de paix. Cet accord est l'aboutissement de longues négociations. Celles-ci ont pratiquement été aussi longues que là était la guerre. La première déclaration de cesser le feu par notre mouvement Dore nguwo rero nguwo ndi kumva navuga ni ijwi ryoroshye cyane nk'umuntu uri wiki nuko ubwo yari afite ibyo yapfaga na Habyarimana nibyo ngibyo mwavugaga bya opposition z'abanyarwanda zireba intérêt personnel gusa kandi nkuko umushyitsi wacu yabitubwiye ko nyine yari umuntu wari uziranye na Habyarimana dore n'abajene bo muri RNC nabo bari bahari nuko rero uvuga ko ari umuntu nyine waruziranye na Habyarimana kuva kera nuko nyine nibaza ko yari afitanye we hagati ye na Habyarimana noneho rero akagenda nyine akagenda mu nkotanyi ariko ntabashe kubona niba koko abo bantu ari abayobozi beza b'u Rwanda akajya mbega ari umuntu ufite inyota y'ubuyobozi ni ukuyirinda cyane noneho rero iyo abantu bafite inyota y'ubuyobozi nta kindi kintu bitaho bita nyine kuri ubwo buyobozi bashaka kugeraho urumva se nibyo rero dusaba abantu tuti niyo waba uri muri opposition ariko ba responsable noneho niba uri no gukorana n'abantu Yandi twavugaga tuti turashaka imfura n'inyangamugayo muri politike gusa shishoza umenye uti abantu turi gukorana muri politike n'imfura n'inyangamugayo n'abantu mbega bazima batazahinduka abicanyi nibagera ku butegetsi nibaza ko rero icyo ngicyo ari ikizamini cy'abantu bari uyu munsi muri politike Mushishoze tujye dushyigikira abantu dukurikije valeurs zabo dukurikije nuko abo bantu ari bazima twabapimye mu mutwe twabapimye no mu mutima kugira ngo hatazabaho ibintu byo kongera gukurikira abantu babicanyi babagome bazadukura mu gitugu batujyana mu kindi gitugu uko nkuko igitabo cy'umutumirwa wacu cyabivugaga kivuga kiti amateka twavuye mu gitugu tujya mu kindi gitugu twirukanye umugore ugugune gufa tuza nuri mirabunguri urumva se nuko java wa mungu ati beati ntabwo warubize se ko Jean Baptiste Nkuringoma yabyaye ministre w'itangazamakuru muri guverinoma ya mbere ya FPR cyakora wabandi yagize ubutwari bwo gusezera hamwe n'abatwagira mungu exactement yasezeye hamwe n'abatwagira mungu hamwe n'abasenda shonga kubera ko nyine mubibona ko yageragezaga nyine kuba umuntu raisonnable umuntu ugerageza kubona ibibazo muri globalité atari focused nyine muri iriya perspective ya FPR gusa murabizi ko FPR ifite ikintu ishaka ko abantu bose babacishwa inka ziyoborwa hanyuma rero utaba inka ukabugomba kubavamo urumva se
Africa monita mukomere mukomere cyane ati ese niba mutarumvaga ntimwabonaga rukoko mati twaribeshye nuko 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 javati mwereke kanyarengwe mwereke bea amashusho ya kanyarengwe abumenye ebana kabisu nizere ko mwamumenye nizere ko mwamumenye nuko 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 rero my people mugire weekend nziza mugire weekend nziza mukomeze mukomere cyane turi kumwe ndashimira cyane abanyohereza ikawa ndashimira cyane abanyohereza ikawa ndashimira abakurikira ibiganiro ababipartaja nuko mukomeze mukomeze nuko ati nyina w'amajambo kibeho murabibona komanteriye nuko Africa Monitor turababona Eva Paz komera cyane nuko Africa Monitor ati igitugu kwa byara mwigaragambya mufunga imihanda none ngo cwe ati Luisa we ujyubazana nuko igitugu cyabaye igitugu cyera abantu nyine barariraga ngo igitugu batarabona igitugu noneho twarakibonye dushimire cyane abantu b'intangarugero nk'abantu bari muri Senegal twavuze kuri Senegal kuntu abasenegali abajene nyine bagize courage bakaba barirukanye uriya muntu washatse kubigeraho umudiktateri Macky Sall barabiharaniye burya rero demokarasi iraharanirwa ariko kandi demokarasi nayo ihera muri education niyo mpamvu buri gihe mba nshishikajwe na education no kuvuga ukuri kugira ngo nyine iyo uwo muco wa demokarasi iyo tubyihingemo kuko ntago demokarasi izatuvukamo ivuye mu kirere demokarasi ihingwa n'abantu muri Senegal barayihinze barayisaruye njyewe rero nkavuga nti demokarasi yacu yo yabaye avorte kubera ko bari abantu bagiye Arusha batubeshye aho kuzana demokarasi bagasinya amasezerano hanyuma ari fake bya bindi bavuga ngo bavuga amahoro bahishe imihoro urumva se nibyo ngibyo badukoreye ahubwo niriya titre ya kiriya gitabo cy'umutumirwa wacu nyabyo byanyibukije n'igitabo cya Ben Doranfer you know kuri ya nyine yavuze nyine ngo twavuye mu bibi nyine tujya mu bindi byanyibukije nyine n'icyo gitabo kindi nacyo cyavugaga nyine Doranfer urumva se nuko my people rero kuyavuga siko kuyamara Hey bamara tirwize mbwirira irankuri ingoma ko ikosa rikomeye abari Arusha bakoze ari ugutekereza ko assumption ko FPR ihagarariye abatutsi bose hanyuma na MRND ikaba ihagarariye abahutu bose ati aho niho byapfiriye aho niho bikunze gupfira abapolitisiye bihisha inyuma y'ubwoko urumva se nkaburiye nyine ba anko bakihisha inyuma y'ubwoko bagashyira imbere ngo turimo turaharanira abatutsi byahehe urumva se MRND nabo ngo n'abahutu ngo bashyigikiye abahutu ngo barimo baraharanira abahutu hanyuma mu izina ry'abahutu ngo bashyigikiye bakagenda guhohotera abandi urumva se hanyuma bikitirirwa babandi bari biyitiriye rero nyine nta kibazo tuzageraho tubyumve ko icyaha ari gatozi icyaha ni personeri kandi niyo umuntu yahaguruka akavuga ngo njyewe ndi kanaka uyu n'uyu bya bindi nyine tuvuga abanyarwanda nyine ubwoko bwose bikazira umuntu umwe nabwo bigomba gushira ku buryo tugeraho twumva tuti Kagame araharanira we ku giti cye
nubwo bwose yatubeshya ngo abatutsi ntitukamukurikire ntitukamukurikire ntitukabyemere buhumyi abantu bagomba kuyitekerereza ku giti cyabo hanyuma hakazaho irindi cyaka ngo riharaniye abahutu ntabyo kubyumva nta kubyumva nta kubakurikira kubera ko icyaha ni gatozi kandi ibyo umuntu aharanira ntago niba akoze amakosa bigomba kwitirirwa bene wabo bose kuko ayo makosa ntago aba yagishije inama abavuga ko aharanira nta nama y'abatutsi bose yigeze ibaho ngo bavuge ngo bashyigikiye FPR nta nama y'abahutu bose bigeze babaho ibaho ngo bavuge ngo bashyigikiye MLND n'interahamwe muri action bakoraga nta nama yigeze ibaho ngo babaze niba abantu ibyo bintu babyemeye ariko bakagenda bagakora amahano barangiza bikitirirwa ubwoko bwose ibyo bintu rwose nk'uko bamara bivuze bizavaho bigomba kuvaho bizashira nk'uko twavuze ngo never again ibi nabyo nyine biri muri never again nuko hano harimo love story ngo Bea ni copine wawe ndabizi Eva Paz abishyize hanze byose Bea uzabitubwira sha uzabitubwira bombardement intellectuel hano yabaye na Kwambia Bea ngo azifunga ndewe nacitswe kumbe hano harimo love story nacitswe kabisa nyina w'amajambo kibeho komera cyane nuko ntimureba se ko love story yakomeye cyane kabisa. Bea ati Usman Sonko n'umugabo yari azi ibyo ashaka kandi ira mis devant les intérêts du pays avant ses propres intérêts. Ndumva rero ahubwo aho ngaho ari naho twarangiriza kubera ko Usman Sonko iriya grandeur yagize nicyo kibuze no mu bapolitisi b'abanyarwanda buri wese abashaka kuba imbere buri wese abashaka kuba perezida nta n'umwe ushobora kwisakirifia ngo avuge ati ndi gukorera intérêt suprême de la nation kuko Usman Sonko iyaza kuba umunyarwanda nka buriya bamwangiye kwiyamamaza yari kuvuga ati c'est moi ou personne urumva se ni njyewe cyangwa se byose se bimeneke urabona nka kuriya Kagame bari basinya amasezerano ariko atabasha kureba intérêt suprême de la nation intérêt suprême yaho batutsa avuga ko haranira ananakunda akireba ku giti cye njyewe ndashaka kuba perezida ngiye gukora ikintu niyo cyamarisha abantu nta wundi waba perezida utari njyewe ibyo bintu rero sibyo Usman Sonko yakoze yagize ibibazo uriya muntu washakaga kuba umudiktateri baramusabota hanyuma banabyetse ngo baramwekarse ngo bamukuye mu matora ngo nta nubwo bazamwemerera kwiyamamaza abakubita ikindi gitego cya hatari aba aravuze ati niba ntiyamamaje icyangombwa igikuru ni programme politique my people hari yaberekanye icyo bita maturité politique iyo maturité politique ni ikenewe no mu banyarwanda no mu politisi yo mu nyarwanda noneho no muri publique y'abanyarwanda kuko n'abasenegale nabo bashoboraga kuvuga bati twebwe dukunda Usman Sonko nta wundi dushaka ariko abasenegale nabo barabyumvishije bumva ko PASTEF parti yabo yaba patriote yaba senegale ifite programme politique ko kandi iyo programme politique ariyo dans l'intérêt suprême supérieur de la nation programme politique ariyo iri important bakurikira programme politique Usman Sonko ati nkizeho Basiru namwise Bashiru Joma Jakafa ati niwe noneho ugiye kuba perezida nuko nawe arakampeyininze yari umuntu usanzwe uri muri parti ari perezida w'aba jeune cadre donc nawe ni umuntu ushoboye uri capable
Senegal bafite generation after generation babyihinzemo na wari umuntu uri capable no kuvuga ngo bari bafite na backup plan my people ibingibi mwa mufite umukandida mwamushyize imbere mujye muhora mufite na backup plan 1 2 3 4 urumva se kugira ngo haramutse habaye habe undi wa steppinga nta culte de la personnalité nta kuvuga ngo umuntu umwe niwe gusa ushoboye ngo adahari ngo nta wundi nk'ibi bintu by'intore n'abafobaganye birirwa bavuga ni Kagame gusa nta wundi ukagira ngo Rwanda ntirwabayeho na mbere panda na nyuma ibyo ni ibiki koko nawe rero hariya aba Senegal batweretse maturité politique yo kurundi rwego noneho na Bashiru nawe ageze ku butegetsi akora iki ati Ousmane Sonko niwe premier ministre wanjye amugize premier ministre bashyizeho guverinoma hamwe ubu koko tuziga ryari ibi bintu byiza cyane bizatugeraho muri diskuru ye ya mbere nahise mukunda bya hatari kubera iki my people yavuze iki yavuze my one and only utuma mpora mvuga Senegal mfite ni drapo rya Senegal hano yaravuze ati les héritiers de Cheikh Anta Diop my people Cheikh Anta Diop niwe muntu inspiration yanjye kabisa watumye mvuga ni nzaba mwarimu n'igitabo gishyashya ngomba kubasohorera uyu mwaka inspiration Cheikh Anta Diop kandi ndangize mbabwira nti Cheikh Anta Diop nibi ngibi tuvuga bya genocide mu Rwanda muri iki gitabo cya Cheikh Anta Diop Civilization or Barbarism mu gifaransa cyitwa ngo Civilization ou Barbarie my people Cheikh Anta Diop yari yarabivuze biranditse muri kino gitabo cyasohotse muri zane 80 n'inkotanyi zitarabaho Cheikh Anta Diop yari yarabivuze ko akurikije amateka akurikije n'ibibazo by'iriya bya hagati y'abahutu n'abatutsi ko mu Rwanda kugira ngo hajyeho ubutegetsi bw'abatutsi bigomba guca muri genocide biranditse noir sur blanc mu gitabo cya Cheikh Anta Diop yari yarabiteguje avuga ati mu Rwanda ubutegetsi bw'abatutsi bugomba guca muri genocide yabikompaye na Sparta. Can you imagine? Cheikh Anta Diop yari yarabivuze. Rero banyarwanda banyarwanda kazi tugomba kwiga tukigira mu mateka hanyuma kandi niba hariho n'abandi bantu bakora ibintu byiza nabo bakatubera intangarugero nabo nyine tukabigiraho my people. Rero hari commentaire nyinshi cyane reka mpera inyuma noneho kamera inyuma kuri repluhe sanongera nkomeza nzamuka mukamusa nirebera ndagupepe cyane beabe ati nous choisissons la civilisation exactement nanjye nahisemo civilisation kandi civilisation yacu hariyo nzongera mu gitabo cyanjye gishyashya nkabandikira nkababwira kuko na connect civilisation yo muri Kemet ya ancient Egypt ni connecta n'u Rwanda civilisation yacu iba yubatse kuri Maat kandi Maat ni iki niyo principe y'amategeko kandi Maat ni iki ni principe y'urukundo kandi urukundo ni iki urukundo ni ukuri ukuri ku urukundo ikindi cy'urukundo ni iki ikindi ni ubutabera ibyo bintu nibyo abantu bagendeyeho bubaka civilisation nibyo rero natwe bizadufasha kuzamuka no kongera kubaka civilisation Claudia Schiffer komera cyane hobe mukomere cyane nuko Beabe ati ese agata wiringiye imana yari icyana cyande he iryo zina deje yuruvuze wihuta cyangwa ntago ari we okay ntago ari iryo gata yari ifitiye umugabo we nimushake kumuhimbira iby'ibyana bitazwi yari icyana yari yagiye mu mishyikirano yari ahari hariya kuko yari prime minister nuko
mukomere rero mukomere my people kuyavuga siko kuyamara rwose mukamusanira iberata ati ngo bashiru nago se mubizi ko basiru ari umushiru wo mu bashiru oya basiru nyine ni bashiru mu Senegal nago mubizi ariko nabwiye wa Senegal barimo bibaza ngo ari azina riva he narababwiye ni rero iryo zina turarifite mu Kinyarwanda ndababwira ni bashiru ni clan ni clan ni na region ni edaeri ni na clan presidentielle ni rero hari havuyemo president w'u Rwanda yari yaravuye ngo muri abo bantu bitwa bashiru rero wasanga ari nayo mpamvu na Basiru Bashiru yabaye perezida muri Senegal twabiteba igiparu basetse baratembagara bazi ngo ni braga braga no Bashiru birahari mu Kinyarwanda my people mukomere cyane nuko Beabe ati rize ni wowe nzifunga ntabivuga ko Beabe ari umugabo keretse niyo no niba zanyifunga ari umugore nkuko byagezwe winahawe oh my god mukamusanira ibera takomera cyane komera cyane ati bro ari kubwira Java wa Mungu ati ziko mu Rwanda nararaga nicaye numva ibiganiro by'amashyaka yose na za nyigisho z'ubwishongo ziza Professor Muswahili ari kubu wapi sinzongera gukurikiriza inkota nuko Java wa Mungu ati za EUDR PSD PR ariko arusha bari bahari none sabo bagasana Anastasi cyangwa agatuwira ingiye imana bagaragaye mu mafoto bari bari muri MRND arusha mbega bari bahari hari opposition ari ro pouvoir bari bahari amashusho mwayiboneye ari amashusho n'amateka mwabonye uko byose byagenze nyine twayabashyiriyeho mwajya kuyirebera nyine kuri iriya chaîne mwabonye yitwa Owanapedia n'uyu mujene w'umuganda w'umunyamakuru w'umuvetera w'umunyamakuru ukora akazi keza cyane nuko my people rero nitwabirangiza nitwabirangiza mureke turekeraho dusezere abajye kuryama bajye kuryama nuko abajye kuryama natwe dukomeze cyane Java wa Mungu ati mukamusanira berata uretse abasaza bari active muri ya myaka ya kaga abantu bari bafite moins de 25 muri 94 usanga ntacyo bazi abandi ibintu barabyibagiwe kabisa twebwe nyine justo maboni batwebwe bari bafite moins de 25 muri 94 twebwe twa njyewe kabisa nta kintu na kimwe narinzi nta nubwo niyitaga kuri politique nari preoccupé na Beverly Hills my people sinzi niba mwibuka Beverly Hills cyangwa nuko twara abana b'i Kigali niyo mpamvu twebwe preoccupation zacu zari Beverly Hills ku buryo no muri genocide nasengaga ibara ndi kuvuga ariko mana ubu koko ngiye gupfa ntageze Beverly Hills tukumva ngo abantu bagiye mu mishyikirano ya Arusha ngo bagiye ngo gushaka amahoro tukumva mu makuru tukumva mbega yo ibintu bimeze neza cyane abantu bakuru bari kunegosiya amahoro ejo bundi bazabameza amahoro twimereye neza cyane hasigaye twebwe icyo dushinzwe n'ukujya ku ishuri twarangiza ishuri njyewe ngomba kuzajya Beverly Hills urumva se uyu munsi rero abishimishije cyane kubona abantu bakuru bonyine batwibwira amateka kandi barabibayemo nyuma yaho of course twakoze ubushakashatsi dukora ubushakashatsi dusoma n'ibitabo urumva se
ariko birashimishije cyane nyine iyo tubonye abantu bari abantu bakuru bakatwibwirira kandi abantu bakuru bafite iyo volonté adashaka kuturimanganya no kuzanama amacenga batwibwirira nyine uko ibintu byari bimeze ku bintu biri urumva se batwibwirira ukuri bazi no kuri bamenye ngewe rero na bya appreciate inze cyane rwose uriya umuntu mukuru Monsieur Jean-Baptiste Nkuri Ngoma na bikunze cyane ukuntu yaje kutuganiriza akanabitwibwirira noneho akanatubwira we icyabitekerezaho nuko abibona kabisa ni ibintu byo gushimwa cyane nabikunze kabisa niba hari n'abandi bantu bakuru bashaka kutuganiriza bashaka kutwibwirira turabikeneye ubu nyine biri on the record na mateka nyine ari on the record urumva se ubu tuba turi no gukorekta nizo za témoignages zose ngo nyine bibeho abantu nyine bazasiga amateka nyine ayanditse noneho nari mu magambo ari recorded ari kuri video mhm shava wa mungu murakoze cyane Claudia Schiffer ati bebe nabibonye abayahamuye before bagane Brigitte wasatire kagubere nubwo nsinziriye ye baba we reka mbare kireba iminota maramara ndi gusezera ye baba we mujye kwiryamira mwiryamire kabisa mwibuke ko mu gitondo hari show uri bari wariraye bano bajene rwose ndaba promotinga mwibuke ko hari show ahubwo reka mbereke bakorere promotion mbakorere promotion my people bano bajene rwose kuri Twitter kare nahoze ndi ku repostinga intuza information zabo dore ni impamvu na nayo repostinze uyu mujene witwa Mutimukeye Seris Constance muramwibuka se yo nawe ari kuri liste iriya liste y'abantu nyine bahaye amanota hariya ho nabaye uwa mbere urumva rero niwe wahoza postinga dore bakazuba nabagatebuke ejo hari ikiganiro donke bavuze ngo ni kumutware umutware nabo ndabashima cyane murabizi ko umutware nabo bakora akazi rero nabo ejo hari Kigali amateka yacu twese afite ahahuriye amahano yabaye mu Rwanda muri 1994 nakaga kagwiriye abanyarwanda twese amateka yanjye amateka yawe amateka yacu imyaka 30 irashize amahano ya genocide ndetse n'ubwicanyi bw'ibasinyoko muntu bigwiriye igihugu cyacu ariko abanyarwanda ntitwibagirwa Abanyarwanda nitwibagirwa abacu baguye mwayo mahano abakuru n'abato abasaza n'abakecuru abana n'ababyeyi abasore n'inkumi abagabo dore rero my people murabyiboneye dore harana wa mujyana abari abana ubabaye abagabo n'abagore ndetse nabo babona urubyaro ndetse abanyarwanda batagira ingano nabo bavutse murabizi ko ajya turirimbira atugira akaririmbo ndi kwavansa nyine kugira ngo byihute dore tuyi bizu bashiru nkuko abanyarwanda babivuga bati ijoro ribara wariranye nuko amateka y'abanyarwanda dore na bogosi David kozagarikije genocide yakorewe abandi bari baruwariraye amateka urabona ishikariza kumva ntago yuzuye imyaka ibaye 30 FPR ikigoreka amateka kugira ngo isibanganye uruhare yagize mu rugo bwicanye uretse genocide yakorewe abatutsi imbaga itagira uko ingana y'abahutu abatwa ndetse n'abandi banyamahanga bari mu Rwanda batikiriye muri ubwo bwicanyi bishwe n'ingabo za FPR ariko ibyo ntibivugwa ribaro wariraye n'ejo bundi kuri uyu wa gatandatu kuri studio umutware saa 12 zo mu Rwanda ari nazo saa 12 zo mu Bubiligi no mu Bufaransa
karibu mwese amateka yanjye nuko rero nyine murabibona abajene bose bari mobilize nero nibyo navugaga nti iki kiganiro ndacyubaha cyane iyo mpamvu uyu munsi twahereye mu Kinyarwanda gusa tukaba twakoze show mu Kinyarwanda gusa bivuga ngo ejo kuwa gatandatu donc ubwo nta rediffusion izabaho Kinyarwanda kuko show yabaye mu Kinyarwanda gusa kandi show ikabihari kandi nkaba nyine ejo kuwa gatandatu nzaba nagiye gushyigikira abano bajene kujya muri kino kiganiro cyabo kizabera ku mutware kizatangira saa tatu za mu gitondo aho ndi njyewe hano Vancouver saa tatu za mu gitondo za Vancouver rero bikaba ngo ari saa kumi n'ebyiri z'i Rwanda cyangwa se ari andi masaha y'ahandi aho muri ahandi hose aho muri my people mukomere rero mukomere cyane twari turangirije kuri iyi commentaire ya Brigitte yari arimo aduhobera nubwo ngo yari asinziriye Mukamusoni Liberata arimo aributsa Beabe ati ko ntabyo gukomeretsa abana nibaza ko avuga abana ba wiringiye Imana agata nuko Claudia Shifati Bashiru Brigitte Uwase wacu komera komera Bea ngo yibarizaga Shava wa Mungu ya musubije ati yari afite umugabo bitaga Rusake reka twerekane intuza ndabona gatebuke ajemo nawe mumubone mu bari gupromotinga iriya ntuza iriya show nuko dukomeze turi dukomanta yenda ijwi ritarimo ariko ejo muzaba muhari muzamwiyumvira Shava wa Mungu ati yari afite umugabo bitaga Rusake siyono izina rye sindyibuka ngo umugabo yari bibliothecaire muri Université du Rwanda Faculté de droit imbura buturo beabe ngo ngwiki winyibutsa smerutse kubona umugore ufite imitwe ibiri yimariye we afite imitwe ibiri umutwe umwe uri hano ndi yimariye ariko yimariye n'umugabo umwe noneho ukibaza ukuntu abantu babiri bimariye n'umuntu umwe noneho ukabyibaza ukuntu bizagenda ubwo se ikinyabibiri harya bigenda gute we one day ukoresha hamwe wundi ugakoresha ibindi cyangwa se ushobora no kwikorera wowe ubwawe hagati yawe nawe nta n'ubwo ukeneye abandi bantu Ariko iparo biri hano kabisa ni ibindi bindi. Ah, my people, my people. Brigitte Uwase ati, beabe. Ibaze ibaze kuri umwe. Wombe, nkaba nkora kubwira ngo ma beabe ya. Ndakubwisha uzasanga beabe ari umugabo. Azaba nzamwegeza muri nkuri basheri musange ni umugabo ashaza ayiwe My people, my people, komanteri ntiziri burangire kabisa ariko turi hafi kuzirangiza reka nzi flashinge gusa ndare none ngo abana banjye na be ege niyo mpamvu ahora avuga ibintu by'abajimo we twamufashe arasanga kuntera abajimo sha ukuntu nkwepa nonsi gukwepa Aywe atuka shava wa Mungu n'abafite ibiparu ati mukabusabira atati erega rwizera umunyamugi wowe iriya seri wayimenye ugeze i Burayi se yo bevari his
Beverly Hills 90210 tugatiza nyamakasete muri karitsiye ndabindi twiberagamo no gusoma ibitabo bya Harlequin Beverly Hills ariko kintu kinchimisha nuko ngo yaravugaga ariko se ubwo ko ngiye gupfa ntaragera Beverly Hills finally ariko ziko na surviving ziko na Beverly Hills nagezeyo Beverly Hills unagezeyo ucatse rakwipfi noneho rero hejuru yo kugera Beverly Hills noneho niriya show twakundaga yabari abajene ba Jason Priestley urumva se muribuka ko mu minsi ishize bakoze remix revival bakira barashaje nyine bakaberekana nagize imana hano mbava kuva icyo gihe nari mfite ikiraka cyo guterura ibikarito guterura ibikarito kuri za film set nk'abari abantu bari muri background baba figura noneho rero uwo munsi mbona ikiraka cyo kujya guterura ibikarito kuri Beverly Hills remake iyo bakoze remake burya remake yabo bayikoreye hano Vancouver yo njya guterura ibikarito kuri Beverly Hills the whole way ndi ku driving ngiye guterura ibikarito kuri Beverly Hills ngiye ndi gutekereza nti wow agaseri ko muri ya fanse yanjye nahoraga nsenga ngo nzagere Beverly Hills none nageze Beverly Hills none Beverly Hills yanansanze na Vancouver baje gukora remake none nagiye no guterura ibikarito kuri Beverly Hills no byari nka full circle moment full circle moment nuko shaba stare twakundaga tukira abana mbabona dushaje nabo barashaje wad can you imagine beyabe ati nge nibuka imipira gusa za Kivu na Panthen Noire na bamuvara na Jackson wari uzumucezo wa hatari we nge nibuka Rayon Sport ma iwacu bafanaga Rayon Sport mama yafanaga Rayon Sport kugeza n'uyu munsi ndacyafana Rayon Sport kubera izo mpamvu ni ikipe yo mu mashereka Rayon Sport yakinaga twateguraga ibitambaro by'ubururu n'umweru murabyibuka ibitambaro manape bateguraga Kiyovu yakina tugateka isombe n'umuceri nibwo bizisi komana yake Mukamusa nirivera tati bro arabwira Java wa Mungu ati ziko ari byo babaga Kenya hari cyangwa handi muri ambassade atuka Java wa Mungu ati ni seri yari ishyushye ku isi hose ndakeka muri 91 94 nanye narebye ho twa episode duke da mbere yuko tuzana inzira y'amakoro bane Mukamusani wati Java wa Mungu bro yego nge nakundaga seri ya Marine ba Norfolk hari harimo amirale w'umukapiteni Colonel Mackenzie bacamanza ye ntayo nzi kabisa nuko beabe ya justice pour tous nuko mukomere cyane beabe atejo tuzaba duhari kabisa tuzaba duhari ubwo nyine gahunda ni kumutware urumva se muzabe muhari kumutware kabisa nyine ba Freeman nyine nabo bakora kazi keza cyane ba Claude Gatebuke muri bucece Claude Gatebuke by the way yabaye number 2 kuri iriya list ya banditse y'abanyakuri top 10 urumva se kuri liste baduhaye amanota mugende nawe kumusengerera yabaye wa kabiri kame kera wacu baradusengereraga upfa kuba uri muri top 10 baragusengereraga dore ni nayo mpamvu nibaza ko hano bakoze top 10 buri gihe baradusengereraga we upfa kuba uri muri top 10 bampamagara ngo wabaye ngo muri top 10 iwacu baransengeraga bya hatari noneho mama gakunda no kuza ku munsi w'amanota just kuko abizi ko bari buhamagare ngo ruizi wacu nyine muri top 10 rero mbihera igiparo cyo kurangiza iwacu bakambwira bati ugomba kuba uwa mbere mu ishuri nkabyanga cyane nkavuga ariko se mbu uwa mbere kubera iki nkababwira ukuntu abana twigana nyine aba ba mbere ari boring cyane nkavuga nti
umwana twigana abana twigana baba ba mbere ni boring cyane ngewe sinchaka kuba uwa mbere ubwo nyine wacu bambwira ngo ndaderanja hanyuma rero ngo kwishuri ngo mba nagiye gukina imipira nkisobanura nkavuga kwishuri habaho za injustice hari abana babuza abandi kunywa amazi ubwo nagiye kurwana nagiye guharanira uburenganzira bwanjye bwo kunywa amazi n'abantu b'inshuti zanjye nkabaha kunywa amazi kuko iyo nabaga nagiye kurwana kurengera uburenganzira bwanjye bwo kunywa amazi n'abandi bantu b'inshuti zanjye bose banywaga amazi iwacu rero bakabyaga bakifuza ngo kumba umukobwa witonda nyine uwa mbere none nkabasobanurira nkabwira ukuntu ngiye nashaka kuba uwa mbere kubera ko nyine umukobwa twigana wabaga uwa mbere yari umwana mwiza witonda nkababwira ari itonda cyane ntabwo ajya kurwana ntabwo agira ibiki n'ibiki ahora yicecekeye mu ishuri ntasakuza iwacu ngo kumba urabizi uko abakobwa bazima bitwara ngo ariko ntiwitwara gutyo Nabuga sinchaka kuba uwa mbere rwose mbona ubuzima bwari boring cyane umuhungu uwa mbere umuhungu exemplaire witwara neza cyane ah sinchaka kuba uwa mbere reka reka bari abana baba ba mbere ni boring nge nzakomeza ni derangere icyangombwa se ko ndi muri top 10 ikibazo ni iki kugeza umunsi wacu bashyizeho ngo nubu uwa mbere tuzakugurira igare iyo iyi drama nana yanditseho mu gitabo cyanjye we mu gitabo cyanjye cya mbere nshobora no kuba narabyanditseho kuko ibi bintu byaramaritse cyane bya hatari abasomye igitabo cyanjye cya mbere iyi drama mushobora kuzayibonamo muri kiriya cya The Nightmare of Positive Vision nuko rero wacu bati nubu uwa mbere tuzakugurira igare urumva se nuko sha nkora iyo bwabaga nabera nyine icyo gihe ndavuga ntago nzaba uwa mbere muri ishuri kuko nigana n'abana b'abahanga babiri ndabavuga nuko nimukiye ngize imana nimukiye mu wa gatandatu kwa mwarimu Sofia abize mu rugunga murabyibuka nuko ngize imana mba uwa mbere nko muri za trimestre apana muri examen muri za konkuru mba uwa mbere nko mu gihembwe cya mbere muri za ntuza ziki mita nayi wacu nishimye cyane mvuga nti igare mwansezeranyije noneho nabaye uwa mbere mugomba kurimpa we urumva se nuko sha iwacu ngo ngo kumba ushobora kuba uwa mbere kumba ariko rizo wabaye gute donke uraderanja n'ubu uwa mbere kumbe ushobora kuba uwa mbere noneho ngo kubera ko twakubwiye ngo tuzaguha igare ngo ubu noneho rero ngo wabaye uwa mbere kuko twagusezeranyije ko tuzaguha igare ye baba we bati igare naryo tuguhaye wibwira se kujya kwishuri ngo ari twebwe wigira kuba uwa mbere ni wowe bizageraho avantage niba rero ushaka kwigira umuswa ni uwa mbere mu ishuri kandi ubishoboye hanyuma ngo ukaba uwa mbere ngo ari uko twashyizeho ngo tuzaguhemba igare naryo tuguhaye ibaze ndavuga ndaboyikota ndababara cyane ndavuga mwansezeranije igare niba mutari imazi nzongera kuba uwa mbere my people none uyu munsi rero yo uyu munsi nabaye uwa mbere mu ishuri nanabisabye ishuri tusemporoma ry'abantu bazira ko ngo bavuga ukuri tusempro rero abampemba mu mpembe navuze kwibirote ndi wijyane muri karitsiye yose nkaherekana hose hanyuma kandi mucunge n'uriya mujene aba bantu batangiye gukora liste my people mubacunge muzabamenye nihagira ikiba kuri aba bantu bose bashyize kuri liste muzabimenye uyu nguyu wihaye kujya gukora liste mumumenye hold these people accountable kuko ibi bintu byo gushyira abantu ku mariste murabizi namwe aho byatugejeje niba rero turi muri never again hanyuma bo tukaba tugeze muri 2024 bari gukora amariste y'abantu just ba challenging a criminal dictatorship mubamenye nabo mubamenye my people nuko rero my people turi kumwe
turi hafi kurangiza ariko rero maze iminota nk'isaha yose mvuga ngo turi hafi kurangiza ntiturarangiza duhere kuri iyi comment tugana ku musozo Bea Beati gatewuke genduru umugabo imirimbanye mugende kumuhemba gatewuke kabisa bamushyize kuri liste yabayo wa kabiri mu muhembe my people kubera kwa kazara gakora nejo kirya kiganiro mura bibona ko aribo bacyoruganije numva nuko my people rero mukomere cyane mukomere cyane nanze kubaho ntariho TV mukomere cyane na Tarsisi komera cyane ariko Tarsisi naramubonye muri South Africa ra nibaza ko namubonye nabonye ibirori byabaye muri South Africa impuza event bakoze aba padiri nabamwe mayire Tarsisi ari ku representing abanya bavuye muri America hanyuma nkabona na Queen Linda nawe ari ku representing bavuye muri Canada yo mumbwire niba arahari bravo kabisa narabibonye mukomere cyane nanze kubaho ntariho TV murabizi ko namwe mbakurikira Mukaba Musoni Rivera ngo nta bya Beverly Hills yararimo ngo yarebaga impinde ngo atumva nibyo bavuga ngo yabonaga ari beza cyane impinde se hehe squama yakas mu biryo gose nyami jos Jimmy aja ajari merija shetani kundinde nako imani kundinde shetani kogoshe ni hatari java wa mungu arimo arasuhuza ati komera cyane muheshimiwe Tarsisi nanze kubaho ntariho TV mukomere cyane my people rero komera mukomere cyane mukamusona ati wow ati sibwo simana yagusubije ruize wacu nawe regura umustari wacu mukomere nari narabwiye wacu nti nzaba uwa mbere muri domaine nshaka kuba mu wa mbere kuba uwa mbere se gutyo mu ishuri gutyo gusa ni ibiki nzaba uwa mbere muri domaine nshaka kuba mu wa mbere rero biranshimishije cyane ko nabaye uwa mbere muri domaine nahagurutse nkajyamo domaine yo kuvuga ukuri domaine ya media domaine ya social media ni ibintu nahagurutse ngakorera nagiye kwiga politike nagiye kwiga ibyo muri media narasomye ndasoma ndahangije mfata decision yo kuvuga ni igisubizo contribution yanjye ni ukuvuga ukuri tout simplement nta nubwo narindimo mparanira kuzaba uwa mbere nta nubwo narinzi ko hari systeme ya classification nta nubwo narinzi ko bazigera baduha amanota ngo bavuge ngo Ruizu wacu ni uwa mbere urumva se icyo nakoze ni ukuba njyewe gusa ahubwo navuze ni ibi bintu iri ni ryo shuri rinyoroheye kurusha nayo mashuri yandi umuntu yabiharaniraga kuko ibi ngibi icyo nakoze cyonyine ni ukuba uwo ndi we nkibera areze nkigirira amahoro ngasoma asigaye ngafata initiative yo kuvuga ukuri tout simplement urumva se rero ninkomeza kuba uwo ndi we ikomereza kwigirira amahoro no kwigirira ukuri suppose ko nzahora ndi number one Brigitte wasaributse ati gutegura na za na proparto n'ibitambaro bifumye na za ensemble yose murabyibuka si Rayon Sports yakirinye mugategura ibitambaro bya bleu blanc ku ntebe zose byari biryoshye kabisa Masanka Kabeya mwana mboka salut c'est comment ati comment les Rwandaises globalement envisagent une réconciliation un retour à la paix excellente question. Moi, personnellement, la seule façon d'envisager la réconciliation, un retour à la paix, c'est l'initiative qu'on s'est donnée ici. C'est ce pourquoi
nous sommes persécutés par le Kagamistan, c'est l'initiative de dire la vérité, de sortir et de dire la vérité, rien que la vérité qu'on a appris, la vérité qu'on connaît, c'est ça le début de la reconstruction, le début de la, réconciliation, parce qu'il y a tellement eu de mensonges, de propagande et de manipulation que la solution fondamentale de base, la plus efficace et la plus élémentaire, c'est tout simplement de dire la vérité. Ça sonne simple, mais c'est sophistiqué, c'est compliqué, surtout dans le domaine des Rwandais où tout le monde est terrifié, terrorisé par le Kagamistan. Mais c'est vraiment ça la solution de base. Ni bionin. Beya Beatrice wari umunyamahane ndakuzi muri primaire wari warasaze waraye. Oya ntago nari umunyamahane. Ndi umuntu tout simplement ntushobora kunkandagiraho ngo nkwemerere. Urumva se? Nushobora kunkorera injustice ngo nkwemerere. Nushobora mbega kunyo oppressing ngo nkwemerere. Urumva se? Mora ni defend. Ikibazo cy'abanyarwanda rero bakunda abantu bakandagira hejuru bagaceceka. N'abana mbega batajya bavuga kandi abanyarwanda baba confusing kwitonda no guceceka. Umuntu ucecetse utajya uvuga, umuntu uhemukira akakwihorera, uwo niwe bavuga ko yitonda. Hanyuma njyewe ukandagira ngataka cyangwa se wakwataka nanjye nkakwataka cyangwa se wagira icyo nshakaho ni turarwana duhure muri kamembe turwane niyo waba uri umwana wo kwande ntimwabyumvishije se abana bo kwa generali baje hano aho twiganye muri primaire bavuga ukuntu twajyaga kurwana I was like I don't care ngo uri umwana wo kwa ministre ngo uri umwana wo kwa generali I don't care sha unchatse tu vas me trouver turi bujyane muri kamembe turwane urumva se ni gutyo nabaye rero nago ari nge utangira intambara si nge ushaka abantu ariko abantu banyibonera ahubwo ndi mu mahoro ndi mu biparo bakagira ngo bashobora kunkandagira hejo bankandagira hejo rero ngasara nasara rero bati uri umusazi ndi umusazi hawo donc yo no me cherchez pas oh parce que si vous me cherchez oh vous allez me trouver oh c'est comment même amusa ni liberata komera komera cyane atuzikuri atari ruize komera cyane Brigitte wasegate buke felicitations bucece dukora kandi hashtag imana bakubwonko bwazo bubaye nk'amavi y'ingamiya my people revolution buri wese afite mu ruhare mukore revolution bucece boycott nkabonye se kampanye yacu ya boycott aho yageze ariko mana yanjye bariya bakoze classification ngo twabatesheje umutwe bafite n'impamvu zo kunkira kuri number one kubera ko se kampanye ya boycott tuzaba boycott si yose bamenye boycott made in Rwanda boycott visit Rwanda kampanye igeze kure byahatari abantu bose barayadopse abakongore barayadopse abarundi bayirimo hari n'abantu benshi muri communauté internationale ni kampanye yo kuvuga kuri tout simplement nibyo byinfluence n'abapolitisiye n'abaacteur politique benshi cyane hano hanze mema internationale n'aba bose bavuze aba banyamerika n'abahehe bose se mwibwira ko bari kuvuga bihereye kuki bihereye ko hano muri Amerika na Canada hari abantu babyiyemeje bemeje gukora iyo kampanye rero ya sensibilisation na mobilisation na boycott irimo irakora umuti byahatari kugezaho my people Amerika mwabonye discours ya Amerika mwabonye discours y'abanyakenya nabandi benshi urumva se ntago bari intimide
na propaganda yo muri Kagamistani kubera iki kubera ko bamaze no kubona ko hari abanyarwanda benshi bari active kandi batinyutse kandi bari ready yo kujya ku mugaragaro bagacharenginga propaganda officiel hanyuma rero nubwo bakora liste bakavuga ngo aba revisioniste ya hari ibintu bigomba kuba revisé my people narababwiye ngo ni mwarimu ngo nzazana ikosora none bakoze liste bankira kuri number 1 ngo revisioniste ikosora exactly mwarimu Louise wacu ndabyishimiye cyane kubera ko njisoma nababwiye ko nzazana ikosora none wa mwankize kuri number 1 mu bantu bazana ikosora mubitegereze ikosora rirakomeje ikosora birakomeje bea ati rero wacu waviriye maho warayi dore waboye number 1 ubuturagura igare tusha igare byabaye lifetime drama ibaze lifetime drama kugeza n'uyu munsi nkibuka kuntu bansezeranije igare hanyuma nawe uwa mbere bakavuga ngo sibo niyigira ngo ni njyewe wiyigira ngo kuba uwa mbere ni njyewe bizagirira akamaro can you imagine igare bakari inyima sha murakoze cyane rwose mungurira igare ryanjye rwose kuko iyo beef ndayifite kuva nkiri umwana iyi story hose barayizi nani naraboy kose kuba number 1 kabisa nibi ngibi sinabiharaniye kuko nani naravuze ko ntazongera kuba wa mbere na rimwe mu buzima sinzi n'ukuntu byabaye ariko byabaye ndabyishimiye cyane Bon weekend, my people. Yo, la vina kiki, bizu, atilizasyo warai kubu wa mbere wajie kuri potio, musha mungure champagne. Babahe, nabayu wa mbere. Number 1. Urumvas. Yo, akaziko kuvuga kuri hano hanze. Ntakundi kuri Twitter ndababombarida bya hatari bikaba rya kirasiku ntakundi kubera iki mbabombarida bombardement intellectuel tous les jours kubera iki kubera ko abanyarwanda bari muri oppression kandi iyo oppression nayo ntago igifata pause nta na rimwe nta munsi numwe batari muri oppression ya Kagamistan niyo mpamvu rero natwe buri munsi turababombarida kandi barabeshya bakora propaganda babeshya buri munsi niba rero bakora propaganda babeshya buri munsi natwe tugomba kubanyomoza kila siku kabisa njyewe nabaga muri self defense kabisa ni mukambeshyera ariko nkanda yeho duhurira muri kamembe ngutapa kabisa It has to end. Ubwo wabaye uwa mbere buriya turagukurikira igare rya matava. Turakugurira igare rya matavaro. Ye baba we bungurira igare rya matavaro rifite n'agatebe inyuma ku buryo umuntu ushuti yanjye najya mutwara inyuma. Urumva se ibyo kungurira igare kuko nari mbe ni babana. Hanyuma nkagenda ngatoroka iwacu nkagenda hehe gukodesha igare mu biryogo. Mwumva umwana ujya gukodesha igare mu biryogo kubera ko atagira igare iwabo batari kubayite koko uweze umwana w'umukobwa ujya gukodesha igare mu biryogo ni naho byavuye avuga ngo basi n'ubu wa mbere mu ishuri tuzakugurira igare cyahese sha Eraste nagira wowe rwose ubwo matabaro ndayitegereje noneho uriho nakayogera we ya nzogera igenda ivuga ngo Ravina Kiki, love you, bitchy. Ati nanjye ndi APA alumni. Cyo ni mubizi saha no mu rugunga. Murabiza babaga bambere abo twigaga babaga bambere. Aragambire wacu nti vraiment aba babambere barabimerita n'abana beza n'abana exemplary bitonda urumva se
rero njyewe mba nigiriye gukina umupira kandi kimeshash me trouve simbona impamvu ngomba kujya kuba wa mbere cuma tugomba kuba wa mbere kugeza utaba wa mbere ugomba kuba wa mbere bari abavu wa mbere se bakurusha iki nacyo bakurusha ugomba kuba wa mbere uyu wacu haraga bashaka ko mbu wa mbere ko mbu muhanga ibikindi biki nyine bafite iyo nyine yo mentalite nyine ya elite elitisme nyine na excellence nyine urumva se wicu munsi ndabikunda ndabya appreciating bya hatari kandi nyine nishimiye nyine no kuba wa mbere muri domaine noneho nihitiyemo muri domaine ndimo kandi ndimo mbyishimiye urumva se ndabishoboye narabyigiye urumva se no ninaha rero aho nagiye kwiga politique najyaga ngira amanota meza mu ishuri ibintu ariko rero simbikunda cyane ibintu byo kuba wa mbere umva ukuntu nakunda kuba wa mbere inaha muri université sha nyigera muri université baduhaye test baduhaye nyine ibintu byo kwandika gusoma ibitabo ugakora research ugakora paper ukandika paper ugatanga amanuzi sinzi niba narigeze kubaha icyo giparo noneho rero ndi mushyashya muri université muri science politique nkora paper noneho rero badushubije amanota nuko mbona ngo nabaye amwe ndavuga nti aha buriya amwe ni yabaswa nari nyigera muri university nta understanding n'ukuntu batanga amanota ahoga ah amwe ni yabaswa buriya abana babahanga babonye za A na A plus urumva se nuko nguma no mu ishuri nababaye nyuma y'ishuri noneho ngiye kubona mbona umwana twiganaga haraje arambwira ati ndashaka kujya umfasha gukora devoir he I'm like what njewe ni njewe ushaka konya gufasha gukora dofuari nubonye amanota nabonye amwe ndu muswa bya hatari genda gushaka abana b'abahanga babonye za A na A plus njewe nabonye amwe ntago nshobora kugufasha gukora dofuari nuko uwo mwana muri Quebec muri Montreal muri université ya Quebec aho nize mu muri science politique et relations internationales arambwira ngo nazengurutse ishuri ryose na muntu wakurushije amanota ni wowe wabaye uwa mbere no njewe naje mu ishuri nje kwiga nzingonje muri université ngo nzasanga yabana b'abahanga bandusha nange bajye bamfasha mu gukora devoir noje kumbwira ngo ni njewe ngugomba kugufasha gukora devoir ngo kuko nabonye amanota meza nabonye amanota ya mbere ngo wazengurutse ishuri wasanze nta wandushije amanota ndabyanga arambwira ngo okay ngo basi nzakwishyura I was like okay since you're paying me ndabyemeye mpaka washyizeho ibihembo nibwo mba mobilize I was like okay ubwo uzanyishyura ke ndabyemeye umtipe ndamwemerera nemerera kuba umukocingo kuko nagize amanota meza ndamukocinga ariko twahise dushwana nyuma yaho kubera ko yagize amanota noneho baduhaye roturu abona ngo namurushije niba ngo nabonye ngo B plus ngo hanyuma we ngo akabona ngo niba ari C plus cyangwa se sinzi ibyo yari yabonye ngo yagombye kubona amanota nk'ayanjye nambwira ariko kuki utabona ko nagukuye kuri za D nkaba nakuzamuye byibuze nakugejeje muri za C na za C plus urimo uravuga ngo urashaka amanota nk'ayanjye reba deja njyewe namanutse nageze muri za B na za B plus na za B mu kubera no kuguta igihe cyanjye ngufasha none nibyo ntunabishimye ngo urashaka ko ukubona amanota nk'ayanjye kandi utayakoreye ari njyewe coach yawe ngo ubwo ngo birakubabaje ndavuga rero nsinzongera kugufasha edaeri nta nubwo nshaka iyi attention ngo ndashaka ngo kuba uwa mbere mu ishuri iyi attention sinyishaka noneho mwese mujye munzaho nuko yo guhera icyo gihe nigira umuntu uzajya uhora ugira muri moyenne za B plus na za B moins sinshake kugira muri za A na za A minus na za A plus kugira ngo abanyeshuri twigana batavuga ngo he ngo tujye kubaza Louise ngo ni uwa mbere we
bivuga ngo ibintu byo kuwa mbere yes ndabyishimiye kandi muzana ibihembo muzana amagare muzana champagne mungurire ariko kandi simbyishimiye na gato kubu ngubu hari abantu bagiye kundebaho ngo ninge nimba kopeze kuko nabaye uwa mbere ibyo rero simbyishimiye na gato Abina kiki ati wabona wararitwariraga kuri malaria urahazi hanyibutse we hanyibutse hanyibutse iryo zina ndumva ndumva riri ntuza ndumva ari family be ati mvuye kureba list of genocide revisionists and promoters of double genocide theory nakumiro warayo kwabibonye kuri Twitter uriya mujene mumumenye mumukurikirane nabonye afite n'abafollowers benshi benshi kure cyane arandenza afite abafollowers barenze ibihumbi ijana afite abafollowers barenze ibihumbi ijana njyewe nanubwo ndageza kuri 3000 followers kuri Twitter kubera ko Twitter nayo yari yarambrotse muribuka se ko Twitter yari yarambrotse nanubwo rero ndageza kuri 3000 followers ibaze rero umuntu ufite abafollowers barenga ibihumbi ijana yakoze liste ndi namba 1 kuri abo kuri iyo liste ye nta naba followers ibihumbi bitatu mfite kuri Twitter we ufite followers barenga ibihumbi ijana niwe wakoze iyo liste arayi posting ariko man ibi bintu by'amaliste rero turi mu gihe cyo kwibuka genocide mwibuka ukuntu kera abantu bakoraga amaliste kandi bagakora amaliste y'abantu bashaka kurimbura uyu muntu nawe mu munote yakoze liste yadukoreye liste yadushyiriye kuri liste yanshyizeho kuri number 1 intention zabo hejuru y'iyi liste ni iyihe my people baduhemukira nawe muhita mujya kumubaza ati ngo ngwiki turabacunga sha turabazi my people rero murakoze cyane dore kabisa yewaba we wagira ngo ndikwishyira iminota yose n'ibiganiro byose ntakoze muri minsi nari narabakwebye turahafi kugera ku masaha atatu walahi dore ko ariyo yayo ya walahi ya be love you Brigitte Ravina Kiki bea mwese mukomeze cyane ndabakunda santima moko reka shaho tureke Brigitte wase ajye kwiryamira rwose turekeraho birarangiye kuyavuga siko kuyamara naho utaha nzashyiraho indi show yenda pandara semaine yo kuvubwa mu gifaransa no mu cyongereza kubaje mu gifaransa no mu cyongereza My people, Imana. Hano ndi kubona andi ma screen n'andi ma commentary menshi kuri za Twitter, kuri za Facebook, kuri YouTube hose turahari. Mwakoze cyane. Ndashimira umutumirwa wacu umushyitsi wacu Jean Baptiste Nkuri y'Ingoma waje kuganiriza akaduha umurage akatubwira amateka yakoze cyane asigaye n'abandi nabo bazavuga ibyabo nabo batubwire umurage wabo batubwire nuko babimenye ndabishima cyane abakunda gusoma muzashaka igitabo cye mwongere mu gisome yabyivugiye ati genocide ntiyajyaga kuba y'amasezerano ya Arusha ashyirwa mu bikorwa yabyivugiye ati guhanura indege ya Perezida Habyarimana
yari irimo abaperezida babiri n'amahano kandi nibyo byatumye genocide iba ibyo yari imbarutso yatumye genocide iba guverinoma yiswe guverinoma y'ubumwe aho Kagame atari perezida Kagame ariwe wafashe icyo cyemezo cyo guhanura indege kugira ngo abe perezida nubwo bwose bari barasinye amasezerano y'amahoro Kagame yabirenzeho yica umukuru w'igihugu anahohotera n'abandi bose bari bamuri hejuru kugira ngo akunde abe ariwe uba perezida ku ngufu kubutiriganya umuvu w'amaraso uyu munsi uracyabyishyura Uncle Kagame yigiriye mu Bwongereza kwirebera umupira ariko rero ayo ni amateka yacu tuzayavuga uko ari buri wese avuge ukuri yamenye n'icyo gusa dusaba n'icyo gusa dushaka ni nacyo UNI Talk Show ibereyeho kuvuga ukuri tugasiga amateka y'ukuri gusa gusa my people bizu bizu naheje kuri rebaro ari raye kumutware mu kiganiro cyo kumutware murakoze murakoze my people weekend nziza y'umugisha gusa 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 ngaho